Shuti bavandimwe basangira ngendo ndabasuhuje kandi nkabashimira kuba mwigo mu mwanya nkuko mukunze kubikora buri mugoroba mukaza tukifatanya tukavuga ku bibazo by'u Rwanda nabatindiye rero ngira ngo murayibona ku insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi urebye ni ibintu bimwe nukuvuga uko ingoma isigaye ihagaze naho igeze iri mukore ku Rwanda naho igeze duhamagarira abantu tuvuga tuti iki nicyo gihe cyo kugira ngo tuyihigike iveho u Rwanda rwunamurwe abanyarwanda babona amahoro iyo uyu munsi rero ni Human Rights Watch Reports RDF M23 yarashe kandi yica abasivili mu nkambi iki ni cyegeranyo cya Human Rights Watch uriya muryango wita ku burenganzira bw'ikiremwa muntu iherutse gusohora muri iyi minsi muri iki cyumweru ikaba igaragaza ko ingabo z'u Rwanda na ifatanyije na M23 zarashe kandi zikica abasivili bakabivuga neza nomema bavuga uko byagenze donko nta nubwo ari kwirwa basubira kuvuga ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ahubwo baravuga n'ibyo ziri mu gukora igikorwa ku gikorwa George rero nagira ngo nguhe ijambo non seulement udusengere iki kiganiro gishyire mu maboko y'Imana mezo si unadukorere introduction nuko uhe abandi ijambo bashaka kugira icyo bavuga ijambo ni ryawe urakoze cyane comrade Epimach nagira ngo numve ko munyumva neza muranyumva ndakumva neza cyane ubwo wenda n'abandi barakumva yes urakoze reka tugushimire narimo kubona network yawe dropping uze kureba wenda position wenda urimo itaza ku dropping sinzi ukuntu nabibonye bigira ariko twizere ko nta kibazo rero reka nshimire abari aha turi kumwe tugiye kuganira muri aka kanya kandi tubashimire kwigomwa umwanya wanyu mukaza tukaba turi kumwe muri ikiganiro reka twishyire imbere y'Imana dusenge data twese tuje imbere yawe tuje nk'abana bawe aho dukunda guhurira igihe cyose tukaganira turakwinginze kugira ngo ube hagati muri twe uba ari wowe uyobora ikiganiro tugiye kuganira twe kuganira nkatwe tutari kumwe nawe kugira ngo uyobore iminwa yacu n'amagambo ari busohokemo abe amagambo meza ahuza kandi akanagira icyo yubaka mitima yacu twese turi ku rugamba rumwe ari urwo gushakira amahoro igihugu cyacu twese umugambi ni umwe nta mugambi mubi dufite ntabwo tugambiriye ikibi ku bana bawe tugambiriye icyiza kugira ngo abana bawe bagire amahoro n'igihugu cyose n'akarere muri rusange rero turakwinginze mu kanya kose turi kumwe he kugira ikituvangira umwana satani akaza akaturogoya mu byo tuganira ahubwo uba ari wowe uba inkingi ya mwamba kugira ngo amahoro mu byo dukora byose n'ibyo tuganira abe ahari kandi ari wowe uyoboye turagushimiye rero dushimiye na buri umwe wese uri bufate ijambo akavuga kugira ngo ayoborwe nawe mwami rero byose tubigusabye twizeye ku bwawe nk'umwami wacu amen amen rero urakoze reka dutangire tuganire kandi buri umwe wese yumve yisanzuye muri ikiganiro
mu byo tuganira tuganire mu buryo bw'ubwubahane, nta muntu n'umwe cyangwa se mu byo tuganira twaba tugamije ikibi uretse ineza muri byose, kandi buri umwe wese yumve yishyira akizana mu gufata ijambo ukaganira mu bwubahane, nta wenda amagambo mabi bitewe n'uburyo wumva ibintu bitandukanye n'ukundi abyumva. Aha rero tugiye kuganira kuri icyegeranyo cya Human Rights Watch yashyize hamwe nanone itunga agatoki igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo ibingibi ari bishyashya, ntabwo ari ibintu wenda benshi bafana cyangwa se bumva ibintu mu buryo butandukanye natwe, bakunda kuza bagasa nk'aho ari twe tubivuga tuba twabiremye. Ibi ni ibikorwa bibi by'iyicarubozo biba byabaye kandi bigakorwa n'igihugu cy'u Rwanda n'abana b'u Rwanda nanone nabo batikoresha, bayobowe n'umuntu udashaka amahoro, ahora aririmba amahoro mu kanwa gusa, ariko ibikorwa ari bibi cyane byo kuyogoza akarere nk'uko bakunda no kubiririmba. Ubundi Human Rights Watch imaze igihe, yagiyeho mu gihe kirekire cyane, ariko igihe cyose yo mu bihugu bitandukanye, ntabwo ari n'igihugu cy'u Rwanda gusa, igiramo abantu bagenda bakurikirana kureba uko ibihugu byubahiriza uburenganzira bwa muntu. Bajya mu bantu basanzwe, yewe bajya no muri serivisi za leta, bakajyamo bakabaza, bagahabwa amakuru n'abantu bari ku isoko, bayavanye ku isoko, bakababwira amakuru y'uburyo ibintu bimeze. Bajya muri ibyo bihugu byose wumva, ahubwo abenshi abadikteta n'abandi bahonyora agateka ka muntu, bajya banabirukana bakababuza ko bakorera mu bihugu byabo kujyamo gutara ayo makuru. Muri make ntavuga ko bakorana n'abandi benshi muzi baburi irengero mu Rwanda cyangwa se banafunzwe, kubera ko nabo bagendaga batara ayo makuru mu baturage, haba William Ntwari, nkaba Cyuma Hassan bafunze, n'abandi. Rero aha turimo turareba iyi raporo noneho nshyashya, ariko iza isanga nanone mbese igereka ku yandi maraporo yayibanjirije. Amaraporo yose uko aza atunga agatoki igihugu cy'u Rwanda, kandi ni naho biva mwumva n'andi maraporo agenda aza, aho nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika twarimo tubiganiraho ejo bundi ndakeka, aho baburira abashaka gushora imari mu Rwanda ko atari igihugu cyiza cyo gushoramo imari. Ahangaha byose nanone biba biva muri aya maraporo abagenda avuga ku gihugu, uburyo cyitwara, uburyo kimeze, kugira ngo abaturage bo mu bihugu bitandukanye be kugwa wenda mu rwobo bo baba banabonye, kubera ko nk'uko nabivuze aba bose ba human rights activists baba bagendagenda ahantu hose bareba uko bimeze. Ahangaha ni mu Cyongereza, wenda ndagerageza mbivugiye mu Cyongereza, ariko tuze kubiganira nidufungura no mu Kinyarwanda tubigemo. Baravuga ngo DR Congo, Rwanda Forces
coma M23 rebels shell civilians noneho bakavuga bakerekanaho batangira bakavuga ngo the Rwandan army and the M23 armed groups have throughout 2024 indiscriminately shelled displacement camps and other densely populated areas near Goma in eastern Congo. Aha bakavuga bati abasirikare b'u Rwanda na M23 muri iki gihe cy'umwaka wa 2024 mu buryo bwo na twavuga mbese bwo kutiyubaha cyangwa se kudakora ibintu mu buryo barashe mu makambi y'impunzi twavuga ko mbese yaho abantu benshi bikusanyirije mu bice byinshi byo mu burasirazuba bwa Congo hafi n'umujyi wa Goma. Aba nibo baravuga the Congolese armed forces and allied militia have increased the risk faced by displaced people in the camp by deploying artillery nearby and entering the camps where they have committed abuses against residents. Reka mbisome byose nze kubisubiramo nyuma. Hanyuma bakavuga bati the United Nations and the African Union and concerned governments should place both sides to stop violating international humanitarian and human rights law, promote the protection of civilians and support sanctions and prosecution of commanders responsible for war crimes. Bakavuga ngo Nairobi, the Rwandan army and the M23 armed groups have indiscriminately shelled displacement camps and other densely populated areas near Goma in the Eastern Democratic Republic of Congo throughout 2024. Human Rights Watch said today, the Congolese armed forces Mchongeza false Armed de la Republique Democratique du Congo, FARDC and allied militia have increased the risk faced by displaced people in the camps by deploying artillery nearby. Both sides have killed and raped camp residents, interfered with the aid delivery and committed other abuses. Human Rights Watch also issued a question and answer document about the application of the laws of war to the situation. Bagakomeza. Sorry, hari umuntu wari uhamagariyemo. Bagakomeza ngo in January, the Rwandan Defense Forces, RDF, and the M23 armed groups near the town of Sake, 25 kilometers west of Goma, cutting off the North Kivu provincial capital supply routes. The M23 with the Rwanda forces have since expanded their control over North Kivu, the armed group's largest gains since its resurgence in 2021, according to the United Nations. Bagakomeza, as the conflict between Rwanda and the Congolese forces and their allied militia have approached Goma, the area's residents and over 500,000 displaced people have been increasingly at risk of being caught in the fighting and denied humanitarian aid, said Clementine de Montoy,
Senior African Research and Human Rights Watch, Rwanda and Congo should end their support for abusive armed groups, abide by their laws of war obligations, and allow unfettered access to humanitarian aid. The UN, the African Union, and concerned governments should place the parties to the conflict, including non-state armed groups, to cease violating international humanitarian law, promote the protection of civilians, and support sanctions and prosecution of commanders responsible for war crimes. Abaji babisubiramo ibyari hejuru. None bakavuga ngo between May and July 2024, Human Rights Watch research visited the displaced camps or sites of Bulenga, Bushagara, Kanyaruchinya, Rushagara, Mugunga, also referred to as Sepak, and Shabindu, Kishasha, around Goma, and interviewed 65 victims of abuses witnesses and camp authorities. Those interviewed included 9 survivors of sexual violence and 5 people with credible information about sexual violence. Researchers also interviewed 31 humanitarian diplomatic UN and military sources. Human Rights Watch reviewed and analyzed photographs and videos of sites after attacks shared online or directly with the researchers, photographs of weapon remnants and satellite imagery to determine the distance of reported artillery positions and targets from displacement camps. Bagakomeza, on September 2nd, Human Rights Watch emailed its preliminary findings to Congolese and Rwandan authorities, but has received no reply at time of publication. As the Rwandan military and M23 have gained ground close to Goma, over a half a million people have sought refuge in displacement camps surrounding the city, pushing the total number of displaced people in North Kivu to about 2.4 million. These forces have used heavy artillery in attacks that have indiscriminately struck densely populated areas in apparent violation of the war, of the law of war. Ahangaha rero birakomeza ni byinshi, ariko nkunda kuganira wenda ngenda birebamo n'amaso hano, ku buryo ufashe iyi raporo nk'uko ndimo kuyisoma ni ndende, ku buryo igenda ikagera igakomeza. Nari ngeze muri September, by the way, ni nshyashya. Ibi byose berekana ni ibintu bishya, irerekana n'amafoto ya camp zimwe zatewemo amabombe zigashya. Mbese ni ndende cyane, nagira ngo abo turi kumuhangaha benshi mushobora kuba mwanakishijemo amaso, ariko muze kongera munayikishemo amaso muyisome, murebe ibi byose tuvuga, noneho mwese mutekereze. Ba bandi bavuga ngo banga u Rwanda, ba bandi bavuga bati muri bigarasha, ba bandi bavuga bati muraduhora, murahora u Rwanda kubera iterambere, mura u Rwanda muraruho. Murebe ibintu mubisome, noneho muvugiye mutese abangaba twebwe tubivuga, n'ababishyikira bakavuga ngo oya nta kibazo. Burya iyo widefandiye cyose,
bakakubwira ejo n'ejo bundi baratwanga baratwanga baratwanga. Bosi wanyu akajya imbere yanyu akababwira ati mwebwe ibyo biri yaterambere twebwe bavugiye ntacyo bitubwiye. Ntabwo ushobora kumbwira jyewe wenda umuntu w'ubwenge butari bwinshi udasobanukiwe neza ibintu, ko wambwira ko ibi byose aya maraporo yose yaba ari amaraporo akuvugaho, akavuga uburyo witwaye, akavuga uburyo akavuga uburyo wica igihumeka cyose, akerekana ubukampu bwose bwaka umuriro, akerekana aya mafoto yose y'abantu bari ku gasozi bari Rwantambi, akerekana imibare yose wateje kuva mu byabo bakaza bakajya mu nkambi bakajya aho ngaho bakagenda bagutunga agatoki. Urabona ikibazo ahangaha kiri, baragenda bakavuga bakerekana n'abafatanyabyaha abafatanyacyaha b'abasirikare ba Congo. Ibyo ngibyo ni ibisanzwe kubera ko wowe wateye igihugu, ni ukuvuga ngo aba bose n'abandi barimo bakoreramo ibyaha, ariko burya baba bareba ninde nyirabayazana wateye ikibazo. Bakabwira leta bati harimo n'abasirikare bafata abo bari mu ntuza ku ngufu, abo ngabo ni ntuza ni personal cyangwa se ni crimes zikorwa mu ntambara, ariko ahanini bareba ninde nyirabayazana. Uyu mugore bashyizemo witwa Clementine ni umwe mwibuka wageze kuri aeroporo hari i Kanombe bagahita bamuhambiriza atinjiye mu gihugu agasubirayo. Ibyo byerekana ikibazo nyirabayazana n'indi, bikongera bakerekana uburyo babwira humanitarian abandi bose b'abafatanyabikorwa b'akarere bashyiramo African Union, bashyiramo n'abandi bose b'abarayizi bahurije ku karere bose kwinjira muri iki kibazo. Ariko twibuke ko abenshi barimo hariya banaje no gutabara harimo n'abo ba Sadek n'abandi bose barimo ahangaha. Urabona hano hepfo barongera agashyiraho na international na the International Committee of Red Cross nayirimo. Aba bose ni abantu baba bari kuri ground, nabo bose bavanamo n'amakuru kandi babaha amakuru. None mugiye kumbwiriza ukuri, iryo terambere u Rwanda wavuga ko rimo rutera imbere cyane, wambwira ko ushobora kuba watera imbere igihugu nka Congo cy'umuturanyi wawe kirimo gishya ugitwika, nk'uko wajya mu rugo ukaryama usize utwitse inzu y'umuturanyi ukavuga ngo byakunda? Ngiye kubwanjye ntabwo numva ko ibyo ntibishoboka. Abanyarwanda rero twebwe dukwiriye kureba ko ahangaha dufite ikibazo gikomeye cyane, dufite ikibazo cy'umuntu umwe ariko ubwe arabizi ko amaze gukora ibintu byinshi cyane. Reka gihe ibyo tujye tubivuga tubyumvikaneho. Ibifo bagane nk'uko abita ibyo mwajya mukavuga mukandika, ibyo ngibyo rwose ntacyo bimbwiye. Hari indicators bwana Epimake ugomba gufatiraho ukamenya ko hari ikibazo. Reka mvuge kuri indicators zimwe zimaze kugaragara ahangaha. Niba abandi bakavuga ngo perezida agomba guhitamo icyo akora n'icyo adakora, no way. Niba Kagame adashobora kujya kuri table d'honneur akajya muri iriya UN assembly yari iriho, iyo ni red flag ya mbere. Iya kabiri,
mu gihe bitaravaho ngaho ukabona noza the State Department ya US irimo iraburira abantu bose kutiinvestinga mu Rwanda mutekereze iki kintu abara ha mwese mugitekereze mwese barukundo n'abandi mwese muri aha mubitekereza mubishyire mu mutwe ndabizi ntabwo muri abana cyane bwo kutagira ubwonko butekereza niba bavuze ngo iwawe nihagira umuntu ujyayo ni nkaho bagashyizeho ya indi ya yellow ribbon ku irembo but ahangaha ntabwo hinjirwa ubu ni ukuvuga ngo hari ikibazo kigomba kubanza kurebwa muri urwo rugo ntihagira uwinjirayo wenda abantu bariyo barwaye covid ntibashaka ko bahumanya abandi murabyumva ni ukuvuga ngo bashyizeho iyo ribbon yo kutinjirayo wenda mu gihe batarashyiraho iya ruje noneho ivuga ngo completely it's a no entry nta wemerewe kwinjirayo ibyo mwambwira ngo biba ari ibintu byerekana ngo mumeze neza ahangaha US igahita ivuga iti kiriya gihugu ntabwo nta wemerewe kuinvestingamo idolari na rimwe ibyo nabyo bifite bije bifite icyo bihete Amerika ubwayo nk'igihugu buriya hari byinshi cyane biri inyuma bamaze gukusanya bavuga bati kanaka yarahageze bamuvuna akaguru kanaka nawe ajyayo arakomereka ino rivamo kanaka ahageze bamuciye ukuboko kanaka ahageze ibyo biba birimo ibintu byinshi cyane aba nabo ba Human Rights Watch bandika amaraporo bashyira ahangaha kewe nkavuga ngo ngana ku musozo comrade epimache ngo n'abandi bafata ijambo ahangaha hari ikibazo ahubwo gikwiye kwa cyahagurukirwa n'abanyarwanda ubwabo kubera ko amaherezo y'ibi byose ni hahandi tubona ku idolari riyataye agaciro ni hahandi tubona ko ibintu by'ibiribwa byose byatumbagiye ni hahandi tubona ko abantu badashobora kuba bafata amamodoka ngo bagende kubera ko esansi badashobora kubona amafaranga bashyiramo kubera esansi yazamutse ni hahandi ugeraho ugasanga ibintu byose byatumbagiye byataye agaciro niko bitangira bitya urumva bica amarenga ariko abandi ntibabyumve ahagiye nkavuga ngo abanyarwanda ese kuvuga ngo nimwicekekere duceceke tube nka babandi bavuga ngo ngo abanyarwanda kera bagira bahunga bajyaga ahantu bakegerana noneho intare ikaza igafata umwe ikamwiruka nkana bati yeye nimwegerane kiramujyanye ariko mwegerane ikagaruka ikaza igafata undi ikamujyana bateye bati nimwegerane kiramujyanye uwo mugani bamwe murabuze ndabese muregerana kimujyana kimujyana ni uko ngo abanyarwanda bakwiriye kuba bakanguka bakavaho bari bagatekereza bakavuga ati no ibi byose ni igihugu cyacu umuntu urimo gukora ibi byose arabikora mu izina ryacu uko bizagenda kose ingaruka zizaba kuri twe nizitaba kuri twebwe twebwe tukiriho twe tuvuga zizaba ku bana bacu zizabe no ku buzukuru bacu ibyo se turabishaka niba tutabishaka rero tugomba guhaguruka tukarwanya ibi ngibi aravuga ngo niba udashobora kuba wahaguruka byibuze ngo ugende byibuze gerageza womboke niba udashobora komboka byibuze kururuka nzi uko niba ikinyarwanda cyanjye ari cyiza aho ngaho ariko byibuze efor ugenda ushyiramo ushaka kugera ku kintu iherezo ukigeraho abanyarwanda bakwiriye guhaguruka ibi bintu byose bakabireba ntibabyumve ko ari ibya George Mutabazi ubivuga Epimache ubivuga ari ubivuga mwiza cyangwa se Maitre Nyasi n'abandi benshi ngo bumve ko aribo babivuga n'abandi barimo babivuga hirya no hino kuri za space barahari ariko aho bigeze bikwiriye ko abavuga n'abagira twese noneho duhaguruka tugashyiramo n'imbaraga zisunika kugira ngo iki kintu kigeraho bihagarara ntabwo tuzasigarana abaturanyi
duhanganye nyuma abandi barigendeye. Aba ni abantu bacu tuva indimwe kandi dusangira duhahirana. Rero nagira ngo ndekeraho ndetse n'abandi bafata ijambo ngushimire comrade Epimake kuba wampaye akanya kugira ngo mvuge kuri ibi. Urakoze cyane. Urakoze cyane George, kugira ngo twihute Ruganzu uko yarazamutse bigenze bite kandi yarasabye ijambo. Ok, reka nongere muzamure ndebe. Ok, Ruganzu, ijambo ni ryawe. Uramubona George? Yazamutse ariko ntabwo network yongera ngo niyirimo kumu yaje ngo yarari. Ok, Ruganzu, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Epimake, ndagushimiye cyane, nshimiye na GM ku introduction tugejejeho y'akarengane kabwirira u Rwanda. Ndabaramukije mwese abari kuri uru rubuga aka kanya mu nyumba, wenda n'abazaba baje bagatega amatwi n'ikindi gihe. Ndabaramukije na babandi bameze nka byamurenga byamuragara ngo baramubwiye ngo inzira ahiye ati reka twiryamire. By'ukuri iyo inzu y'umuturanyi ihiye uratabara, ntabwo wakwirengagiza, kuko iyo urebye nabi ifata ifi yawe. Hari akantu buriya na Kagame yigeze kuvuga rimwe ngo bose ngo bari muri nyakatsi, ariko ngira ngo bafite nyakatsi y'icyuma idashya, niyo mpamvu ajya gutwika iz'abandi. Kubona ndanamuramukije ko sinjya mwibagirwa, mwibutsa ko taburi doneri yaryohaga, ariko abaswahili baravuga ngo mupenda tuwiri kamoje kari muponyoka. Sinzi impamvu rero uyu mugabo areba uru rugomo turiho arufata nk'aho ari icyoroshye. Abanyarwanda wa mugani yagejeje kuri revo yo gufobagana umuntu nk'uko yabashatse niko bameze. Niba umuntu bamubwiye bati nyabuna dore abantu bararengana, abantu barashira, ese ninde wo gupfa, ninde wo kubaho niba twese turi abantu? Abo bakongomani banapfa ujya kubica, aho acira ibintu ni uko anatubwira ko ari bene wacu tuvuga rumwe. Sibyo ko nabo tutavuga rumwe nabo, numva umuntu adakwiriye kuba yabagirira nabi kuko ari abantu barebwe nkatwe. Nubwo twaba dutandukanye ku rurimi, ariko ntabwo twaba dutandukanye kuba umuntu. Bijya gucikana human rights yaciwe mu Rwanda, ntiubona ibintu biba bitangaje. Kubona abantu bubahiriza babereyeho kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu babirukana nka BBC, babirukana nk'Abafaransa, ntibubahe n'icyo kintu. Kuko ikiremwa muntu ba bantu baba baraje mu gihugu cyawe kugira ngo cyubahirizwe, nta n'ubwo baba baraje kubahiriza abanyamahanga batuye muri icyo gihugu, ahubwo baba baraje kubahiriza abantu bawe, babandi iri gubeshya yuko ari Burinda, babandi iri gubeshya yuko aribo ushakira umutekano.
hari ibintu umuntu areba katekereza akavuga ati ariko se yisi hari ibintu byabayeho kera wenda ngira ngo abantu bavuka ubu ngubu bo bagira ngo abantu bahoze ari babi nkuko tubibona kera umuntu yagifataga urugendo ntahantu agiye gusa kumva akavuga ati jyewe numvise ko hari ahantu hitwa hanaha akabazi icyerekezo gakomeza nta mpamba afite ahageze akabazi ko azahasanga abantu akabaramutsa akababwira ati nimumfungurire akababwira ati nimundaze bakamucumbikira bakaba banamukanda n'ibirenge kubera ko yagenze bakamubabarira ariko none igihe tugezemo wagira ngo ubu muntu ubwo bwashizeho burundu sinzi mu yandi mahanga tugenda tubamo tubona abantu babo bakigira ubumuntu u Rwanda niba rwaratewe na shitani sinzi niba Kagame ariwe shitani kuko imikorere niyo shitani kuko umuntu urwanya yuko abantu bubahiriza iki uburenganzira bwa muntu nkawe reba intambara yateje muri Congo tubare abantu batagira ingano bamaze kuyigwamo turaho turogeza hari niyo gihugu cy'abanyarwanda twese turi kimwe turi babi ntago njya muhakanye niyo naba ntari mbari twese turi babi kuko iyo bishyize muri rusange ibibazo ibintu biba mu banyarwanda nta handi hantu biba umuntu arogeza byabaye nk'umupira M23 niba RDF ijya kurwana muri Congo hari abari muri uruhande wagira ngo naseno na mani yubikine hari abandi be hariya mu rundi ruhande bose ariko n'abantu bagenzi babo bapfa n'abantu bagenzi babo bahagwa hari igihe ngiye mvuga nti kera imana rwose yarebaga abantu bameze gutya igahaguruka ikabakorera ikintu gihwanye n'imikorere yabo n'imitekerereze yabo n'imyifurize yabo mu by'ukuri igihe nifuza ko abantu bifuza ibibi aribo bari bakwiriye kubibona ariko inzira karengane rwose zigatabarwa igihugu cyacu kigize dufite perezida umeze nka Rambo muri filime ugenda kica abantu muri filime usibye ko biba ari filime se buriya muri filime bica abantu kuriya koko nabo kugira ngo baba bameze nka Kagame uratera igihugu cy'abandi uragiye urica abantu ese iyitabara ariko ibi bintu bigiye simbizi niba ari politike kugisizi politike niyo mpamvu ujya nibaza niba politike ari uguhemuka ariko ngo bikavugwa mu magambo meza bakavuga ko ari ugutabara abantu bapfa bakavuga ko ari ukuba hafi abo bantu ntibagire ikintu baba kandi abantu barimo bashira nk'abo bagore barongorwa ku ngufu ariko ibi bintu twese twagiye twicara tukibaza tukavuga tuti mu by'ukuri abantu bakwiriye gupfa tukareka gukoma amashyi ariko yewe nkajya nanabaza kuko harimo abaza kudutuka hano kubera ko twavuze ko ibi bintu bidakwiriye ngo kubera ko bivugwa n'uriya ngo bivugwa muri uriya mutindi wamaze abantu ariko se reka mbaze Kagame afite contract yo kwica abantu ku buryo iyo turimo kubivuga aba bantu baza bakatubwira bati mwebwe muravuga iki ko contract itarashira none tukavuga tuti wenda natwe twaba twinjiye muri business ye kuko ni ibintu twasinye tuvuga yuko afite contract kwazajya yica abantu wenda niba yarayisinyiye imyaka ibiri niba yarayisinyiye imyaka itanu niyo yaba ibiraho amezi tukavuga tuti reka tube twihanganye kuvuga ubona iyo mbona imyitwarire ya Kagame nkabibona imyitwarire ya babandi byitwa ko bafo babandi genjya nita nimbwa baza kumoka ahangaha uburyo babibona wagira ngo u Rwanda ariko si u Rwanda kuko nta Rwanda ntabwo nigeze mbona rukora ibyo ngibyo ururaru Kagame rufite monopole yo guhiga abantu ku isi no kugenda bica abo bashatse nta muntu uvuga ibintu bigakomerwa amashyi none se ubwo ibyo bintu mu by'ukuri tugiye kwese tukitekerezaho tudakuyemo n'umuntu urusu rugomo ariko se uru rugomo abanyarwanda bahaguruka bakajya kuvuga ko bajya nubwo bagenda bitwaje ayandi mazina bahaguruka bakajya kugirira abandi mu bindi bihugu n'abayobozi babo bakajya hariya bakaniyemerera bakavuga bati
akarere twarakayogoje ukabona abantu bakumya mahe hari ariko numvise bavuga ngo niba ngo mu Rwanda usibye ku byintu byabo bya bindi wa mugani ngo biba ari ne teknika ngo abantu ngo bagera kuri miliyoni ebyiri ngo basanze ngo bafite ikibazo cyo mu mutwe ese abakoma mashini bo bafite icyo kibazo cyo mu mutwe na abanyarwanda bose bafite ikibazo cyo mu mutwe n'uburwayi niyo contract ya shebuja baba bakomera amashyi kuyitararangira ugomba kwica abantu ntabwo ibintu byumva ntabwo n'ubugiye hari ibintu bitajya bifitenga mu mutwe wanjye ngabo muri Uganda barica abantu ngabo baragiye guhiga abantu muri South Africa isi yose wagira mu Rwanda ngo ruratera da niko bajya byo baba banditse turatera turatera ariko muratera mubi ariko ibi bintu mukora ari twebwe tubikoreye ubu mubanze murebe ibyabaye twebwe ubwacu dusubiranamo ejo bundi abantu bakica abandi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba amezi agashira bica abana bica impinja none se byibuze murimo murahora se niba muhora murahora abakongomani babagize ku buryo ari bumugenda mugahindiraho mukica nyamara mbabwire uyu ni umuvumo twebwe abanyarwanda twikururira ntabwo ibi bintu bizagenda ubusa ntabwo abantu bazapfa ngo bapfe gusa bizarangirira aho ngaho ahasigaye hazabeho ishimwe nyuma bavuge bati Rwanda wabaye mwiza wakoze ibintu byiza mu mahanga genda wicare uryumwe uryame usinzira amahoro kubera yuko ibyo wakoze ibintu by'ubutware ntabwo iki ngiki ari igihugu ndareba abanyarwanda bari hariya bara bose hari umuntu wavuze ngo isi ikigira isi mbi ntabwo ari abantu babi bayirimo ahubwo n'abiyita beza barebera ibibi bikorerwamo ntibagire ikintu bavuga hari igihe njya ndeba ari amashyi nkavuga nti se banyarwanda wa mugani we ko mufite perezida w'umwicanyi mwese munatinya ni iki ari amashyi yanyu mubona atari ubufatanya cyaha umuntu arababwira ko azajya kwica abantu umuntu arazajya kubabwira nta kintu njye buri munsi ndavuga se abantu twapfushije bagera kuri miliyoni ejo bundi nta nubwo imyaka yitwa ko ari myinshi 30 ariko kubera ko icya mbere uwo muntu witwa ko yoboye u Rwanda uredi ni imbohe abohe kuri ya mateka ntava muri 94 ngo tugende aratubwira ko ari iterambere turumva 94 uri muri 94 ni ryo warose uri mu bitotsi uri mu biki utubwira ngo 94 byabiye amateka twakagombye kuba aka kanya tumaze kuruhuka twaragerageje wenda ababibonye twarihanganye kugira ngo abana bacu nabo batabaho nayo mateka ariko noneho tuboshywe n'imbohe icya mbere umuntu abantu bose bari inyuma ari muri gereza nawe ikomeye cyane y'icyuma y'amateka jenoside yarabaye jenoside ariko jenoside imaze gutinda mu kanwa ya jenoside imaze gutinda mu kanwa itagacira ikintu cyose burya niyo wagura umwenda mushya niyo wagura imodoka nziza iyo ukiharara ngira ngo wabyuka mu gitondo ukayatsa ukareba n'urugendo ugenda udafite na gahunda kugira ngo uyigendemo ariko ugira aho ngaho ibintu ikintu gitinze cyane kisubirwamo kirarambirana ku buryo n'aba bantu bari babajwe na jenoside n'aba bandi bayirokotsemo nabo basigaye batumva n'ibyayo kuko ibintu byose ni jenoside dore se hagati aho ngaho nujya abari abantu umunsi Kongo yongeye ikaduturumbukana ishobora kuduturumbukana umunsi umwe tuzajya he abantu bose kisi ni wavugaga atari ko buriya muzongera muhunge muzajya Burundi se bazabakira uridi bo banafunze n'umupaka na n'umuzinjiramo wenda ubwo muzajya muri Tanzania ariko yajyaga ibaho umuceri wabo kubera ko muwugura ntabwo muzagenda mugiye kurya ubuntu hariya ngo murahunze ngo babakire ariko byibuze hagati aha ngaha umuntu wese niba mudashaka niba mutagirira impuhwe bagenzi banyu nimwigirire impuhwe z'ingaruka z'iki kintu
kuko Kagame we yaje nk'icyorezo ubu none ngo cyahateye n'icyorezo ngo niba kitwa mabaga ariko se iriya mane iriya mabaga ni yo bahibye yo igeze kuki ejo bundi ko mbona bashyira abantu bamwe muri karantine nduzi ko ari karantine bati abantu ntibagende kandi barangiza bakuzuza abantu muri stade biriya byo ni ibyo wenda se nirubitindeho kuko ntaho bihuriye n'ibi ngibi ndareka ndebe ibi byo wenda mwashyizanga aha bya human rights yamagana RDF ijya kwica abantu iyi RDF akazi kayo ntako kwica abantu ariko se mu Rwanda ubundi tugira abasirikare uzi ko u Rwanda rufite abajenerali 40 cyangwa ni hafi nk'ijana ariko ibyo bintu byose biba bareba nabo bameze nk'imbohe nuko badekora gusa kugira ngo nkuko mu bindi bihugu bafite ba generali natwe twitwe ko tugira ba generali bifotoza aya mafoto tugire generali full kera mu Rwanda habaga umuntu witwaga generali yari Habyarimana wenyine bahabaga ba koloneli ariko n'urwo rugomo ariko ziko abasirikare bo kwa Habyarimana si ibyo bintu wenda byabateye muri za 1990 intambara ikaba ibintu bigahinduka ukundi kuntu abasirikare bo kwa Habyarimana uziko umuntu w'umusivili yakubitaga umusirikare wo kwa Habyarimana akamwambura imbunda ibintu bikarangira aho ngaho ngo wamubaza akakubwira ati hoya niho ntago warasa ndibu ku musirikare bigeze gutema hamwe n'umugabo witwaga Kayemba bagiye ahantu ku mayaga Kayemba wera umusivili akamubwira ati yari mu Rwanda wari waraje mu Rwanda kera yari umugabo ise yitwaga Pindo bari baraje muri za 55 Pindo yari yaraje kudoda ngo inkweto azamwira Rudahigwa akamubwira ati basi noneho niba dore baradukubita wowe ufite imbunda basi rasa hejuru ati ntabwo narasa ntawuda ariko noneho ubu ngubu igisirikare cyacu cyabe noneho kibereho urugomo no kujya gushakisha abantu bo kwica igisirikare ubundi ni ikintu cyari kibere cyari kagombye kubera gukiza abantu kurinda abasivili kwitangira abandi bantu ariko ntabwo rukubagirira Banyarwanda jyewe nzababwira kugira ngo Imana ubwizamanuka ije guhana Abanyarwanda nzayibwiye nti Imana imbaraga wampaye urazizi ntabwo najya kurwana n'abimbunda keri ku wampa imbaraga byo rwose biriya rwa rugomo ngiye naruca ariko ntabyo nshoboye ariko Imana uri mu ijuru ugiye wumva kandi wirebe witegereze wumva utegwa gutwi uko Abanyarwanda baba babaye uko Abakongomani baba babaye bagenzi bacu uko urugomo rukorwa urebe imyaka abantu bapfuye ejo twari turi mu kiganiro cy'intambara yateye Abanyarwanda kuva muri 1990 n'Abanyarwanda bapfaga n'Abanyarwanda bicaga abandi hagati yabo ubu aho byakagombye aho byagiye kurangira bya ubu nibyo ibyo bintu byose nibyo tukibara kubera ko twagize ibyago uwari umutwe wo muri icyo gihe ndumva wa mugani nuko byagenze ku itariki uyu munsi ariho Fredy yatabarutse umwaka ukaje ukava muri Amerika ukaguruka mu ndege umwaka ukaza ukaza ngo muri interview niko numvise umwaka uvuga ariyo gihe uwo mwaka ari cyo gihano abanyarwanda twahanwe mwaka ukaza ukinjira mu Rwanda ngo ugiye kuyobora abandi bantu umwaka uwisha abantu umwaka uratera u Rwanda uraruyogoza wa mugani wa kabare bati twarabayogoje umwaka uragenda utera Congo umwaka utera South Africa umwaka utera Uganda umwaka utera ibihugu by'abaturanyi umwaka utera Barundi ngiye mbona Kagame ari umwaku twagize mbona ari igihano twagize Banyarwanda ikintu twari dukwiye gukora kurusha ibindi bintu hari igihe hano bijya bisubirwamo mu kuri space kwari amasengesho mureke dusenge dusabire u Rwanda reba bari abantu bakoze ngo amasengesho kuri stade amasengesho se arasabye barashimira uwo mwaka uko umwaka wateye igihugu niyo masengesho nkaho bavuze bati Mana dukize abantu barapfa buri munsi nta muntu n'umwe wajya hariya kuri stade ngo asenge ati Mana amaraso y'abanyarwanda
mana akarengane k'abanyarwanda, mana abantu bafunze bafungiye ubusa. Ariko ko Yesu wamuvuga ko avuga ko kuri urya munsi naza abantu bazatsindishwa n'ibintu bitatu, abazaba batabyujuje rwose ni umuntu uranga reka nange nubwo ntari pastor nse nkubwire ngo umunsi azaza avuga ati nari nshonje muramfungurira, nari ndwaye muransura, nari ndi mu nzu y'imbohe muransura. Ababwira ati nimwebwe abo data, nimwebwe data yatunganije ubwandu kuva isi kiremwa, abo ngabo bazakira. Ariko wowe urajya hari uti ngiye ndi kumwe n'Imana, urirengagiza inzira akarengane. Wowe nka Rutayishiri uraza kutubwira ngo inkuru zo kwa Yesu, ukuntu Yesu yitanze kubera abantu, ariko umuntu umeze nka Herodi yavuga uti nakinaga ngiye ibyo bya Yesu byari ukubeshya, nagira ngo umuntu uko nirira nkinywera ntabwo bivuyeho burya nabivuze kubera umujinya. Urihakana Yesu, ariko wenda ubwo wihakana Yesu wenda twagize amahirwe mu Rwanda dufite impanga ya Yesu uhita usanga impanga ye burya n'ibisa. Ariko ibi bintu tubyitondere mwakagira Imana mwe, njyewe ndatabariza u Rwanda, ndatabariza u Rwanda ku Mana, ndatabaza Abanyarwanda ngo musengere u Rwanda, ndatabaza kugira ngo buri muntu wese azamure ijwi rye abwire Imana idukize uyu mutindi, kuko uyu mutindi azatumara kandi uyu mutindi azatumara. Epi make reka ngushimire, turacyaganira, niba hari icyo numva kindi nungutse ndaza kugira icyo nkivugaho. Ariko Banyarwanda ndabasabira amahoro, Banyarwanda ndabasaba kugira ngo twese tugarukire Imana, dutabazi Imana iyi mpyisi itaratumara. Mwakoze cyane, Imana ibagire ibahe umugisha. Urakoze cyane Ruganzu, ntawabivuga neza nkawe. Maître Rusagara washakaga ijambo ariko ndabona utazamuka, nagerageje kukuzamura biranga. George wazamura Maître Rusagara, yavugaga ko yihuta ari aparitse ikamyo. George uranyumva? George uri he? George ngira ngo yashyize ikote ku ntaba aragenda. Maître Rusagara ko nkuzamura ntibikunde bite? Zamura mwiza mushyire kuri kosti turebe. Ari ushobora kuvuga ubu ngubu, biranyereka ko ushobora kuvuga, ijambo ni ryawe. Va kuri myute uvuge. Urabaza njyewe? Yes. Ni njyewe ijambo? Ni wowe ndihaye. Komera komera epimake, wakoze cyane. Ndabashuhuje rero kandi mbashimira ariko mwateguye kino kiganiro. Njye ndashaka ngo epimake nkubaze introduction, ntabwo nayumvise. Iyi raporo bongeye kurasa, raporo yasohotse yavuga yuko bongeye kurasa cyangwa ni iya kera? Kugira ngo menye neza uko bimeze, ntabwo nigeze mbikurikira. Uranyumva epimake? Ngiye kuri myute. Mwanyumvaga? Twakumvaga. Ngira ngo Maître Rusagara yazamutse, reka gusobanurire, we yari yabisomye kundusha. Maître Rusagara, ijambo ni ryawe. Maître, urimo kuvugira kuri myute, va kuri myute. Mbisere ntabwo tukumva. Maître Rusagara. Ni
Nani vano leho? Ubu no no turakumva yeye. Ewe turakumbi. Ano mranyumva? Yes, turakumva, turakumva. Aro rusagara turakumva. Okay. Urakoze cyane epimache kuba munyumva. Nagira ngo mbashimire cyane ko mwateguye ikiganiro kandi mukaba mumuno kukiyobora. Ariko nanone cyane cyane mbashimire ko ko abandi bose bamaze kugera ahangaha, natinze kugera ahangaha kubera impamvu zitandukanye nari nabibabwiye, ariko ngerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo mpagere. Ndibwira ko wenda ntaribuze no gukomeza kubera impamvu zihari, ariko ndagerageza mbikore. Rero ku ibyo VC1 yari abajije, reka nze mbisubize noneho njye ntange na mvuge n'ibitekerezo byanjye, hanyuma nkomeze ngende. Iyi report turimo tuganiraho ni report ya Human Rights Watch, aho report ivuga ko ari DR, ni new report isohotse nubwo nta cyumweru kirashira cyangwa se bibiri. Ni Rwandan forces M23 labels shell civilian Congolese. Rebels shell civilians. Mu magambo makeya, ni report igaragaza uburyo ingabo z'u Rwanda zifatanyije na M23 zarashe ku basivile bari bibumbiye mu nkambi. Ngira ngo icyo gihe byabaga abantu bose barabyibuka, ni igihe bikimara kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangaje ku bisasu byarashe abasivile mu nkambi bituruka muri pozisiyo za M23 na RDF. Ibyo rero guhera icyo gihe nibyo Human Rights Watch yakojezeho iperereza kugeza n'uyu munsi, ubwo iyi raporo noneho bien detaillé iza noneho ibisobanura neza. Ntago bikiri ibanga, ntago bikiri ibanga, Kagame na RDF ye bari muri Congo, bari muri Congo ku mpamvu z'inzitwazo nk'ebyiri. Iya mbere ni impamvu ngo yo kurengera Abatutsi, iya kabiri ni impamvu ngo yo kujya kurwanya gukumira threat FDLR iteye u Rwanda. Impamvu ya mbere isa naho yabuze agaciro, kuko imaze gutuma Kagame agenda hose agenda yububa kubera ko abantu bose bamenya kumenya ko ari umubeshyi, ntago bikivugwa. Impamvu ya kabiri ni FDLR, nayo irimo irashakirwa umuti udashimishije Kagame, ko yifuza ko ikomeza kuba hariya kugira ngo agire impamvu yumvikane ituma ajya muri Congo, ariko impamvu nyamukuru ituma ajya muri ko ari hariya ni ubujura. Ibi bimaze kuvamo ibibazo byinshi cyane, byinshi cyane, birimo abasirikare be bafatiwe ibihano bitandukanye, Amerika yabafatiye ibihano, nta kigaragara mu bantu, mwarabibonye ejo ntabwo ashobora kujya muri UN General Assembly. Iyo high table yavugaga ko ahora arwanira buri gihe ntago akibasha kuhajya, kuko buri muntu burahageze hose bamutunga agatoki. Ubu cyokora ngo yari ari muri Latvia, nahoze mbona yikomanga ku gatuza ngo ari muri press conference, yari muri Latvia. Ni ibintu bisekeje cyane, ariko reka ngaruke kuri topic. Ejo
twakoze ikiganiro cyo kwibuka imyaka 34 Red Fred Rwigema atangije urugamba rw'inkotanyi urugamba rwari rugamije twebwe bari hanze banavukiye status u Rwanda kugira ngo dutahe mu Rwanda abanyarwanda twese muri rusange kandi tubane n'abanyarwanda ibyo uko byarangiye benshi murabizi kandi n'ejo twarabiganiriye hano abanyarwanda abasirikare b'inkotanyi wereye kuri Red Fred bifuza ko abanyarwanda b'impunzi bataha bakabana n'abandi banyarwanda ariko muri abo banyarwanda b'impunzi bifuza ko bataha harimo imiryango yabo harimo abagore babo harimo abana babo harimo abavandimwe babo abo kwe batahe batahane n'abandi banyarwanda muri rusange basanga abandi banyarwanda bane mu gihugu izo nkotanyi abo basirikare ba Red Fred abenshi bazanye n'aba benshi barapfuye twarabivuze ejo asigara Kagame n'abandi yishe bahagaze abapfuye imiryango yabo ntabwo yashoboye gutaha nk'uko zari inzozi barangajwe barangara abana babo birwa barongorwa n'abanyamahanga hirya no hino abanyarwanda bifuza ko bataha baratashye nabo barongera barirukanka kubera ishyano basanze hariya abanyarwanda twagombaga kubana nabo mu gihugu nabo barirukanse bakwira imisozi hirya no hino Kagame yirwa agenda bica abasigaye bapfuye bahagaze bareba bagenzi babo babica bagambanira bagenzi babo baroga bagenzi babo nuko nko byagenze icyo gisirikare rero ndifuza guhera kuri kote kugira ngo mvuge kuri no topic neza nasaga n'ugarura iby'ejo Thomas Sankara wo muri Burkina Faso yaravuze ngo soldier without any political or ideological training is a potential criminal. Thomas Sankara wo muri Burkina Faso yaravuze reka mbisubiremo a soldier without any political or ideological training is a potential criminal. Mu gihe rero hari intambara nk'iyi natangiye mivuga ko nta banga rigihari abasirikare ba Kagame bari muri Congo bararwana igihe abasirikare barwana bagomba kugira imyitwarire runaka bagomba kugira amategeko abagenga rero ni amategeko mpuzamahanga ni international humanitarian law abandi bamwe bayita laws of war abandi bayita law of armed conflict aya mategeko ariho mu rwego mpuzamahanga ashyira restrictions ku bikorwa by'abasirikare kugira ngo mu gihe bari mu ntambara babashe ibikorwa byabo kwigengesera cyane cyane kurinda abasivile ibi rero ntago ari ibintu byapfuye kujyaho gusa nuko bera ko igihe cyose abasivile n'ibyabo bari abantu bari vulnerable ku ntambara abasirikare rero bakaba bagomba kugira imyitwarire idasanzwe cyangwa kwitwararika cyane kugira ngo ibikorwa byabo barimo mu gihe cy'intambara bashobore kurinda abo basivile abo basivile badashobora guhungabanywa ari abasivile ari n'ibyabo igihe bibaye rero ibyo bivamo ibyaha kandi ibyaha biba bigomba gukurikiranwa bimwe mu byaha abasirikare bashobora gukora
n'ibyaha twavuga nka torture cyangwa inhumane treatment, gufata abantu hostages, kudeporting abantu bidaciye mu mategeko cyangwa kuba transferring kwatakinga ahantu ari protected places cyangwa se kwatakinga civilian objects ahantu hari protected women nko kwa muganga cyangwa insengero ari no kwica abasivile ku bushake. Bene ibyo byaha rero iyo bikozwe mu ntambara biba ari ibyaha byinshi byo kwica amategeko y'intambara, overrating the international humanitarian law, kandi uwabikoze agomba kuba accountable. Hari inzego nyinshi rero abo bantu bashobora kubiryorezwamo nka International Criminal Court cyangwa ICC, abantu cyangwa se abasirikare bashobora gukurikiranwaho ibyaha by'intambara cyangwa se ibyaha byibasiye umuntu cyangwa se na jenoside. Ndibwira ko abo turimo tuganira ahangaha babyumva neza. Nka Ntaganda, bafata nk'urugero rwa Ntaganda, Bosco Ntaganda Terminator Rirahe yakurikiranwe na International Criminal Court kubera ibyaha by'intambara. Nanone si International Criminal Court zonyine, na National Courts zirabikora, ko ibihugu bimwe na bimwe biba bifite ububasha bwo kugenza ibyaha byakozwe mu ntambara bikozwe n'abenegihugu babo, bakabigenza ndetse bakapuringa amategeko yabo bakabikora. Then habaho na military tribunals. Military tribunals nazo zirafasha ko igihe abasirikare bagize imyitwarire itandukanye, ba violatinze amategeko y'intambara, bitwaye ko batagomba kwitwara, bagomba kugezwa mu nkiko za gisirikare kugira ngo zibacire imanza zibakubite intaye mu gahanga. Izi efforts rero zo gukora ibi ngibi ziba ziri ngombwa cyane, kuko zituma abakoze ibyo byaha, aba violating the international humanitarian law, abagize imyitwarire inyuranye n'amategeko n'icy'amategeko y'intambara ateganywa, bashyikirizwa inkiko bagahanwa, ndetse bikabera n'abandi bantu urugero. Abandi basirikare, ku buryo mu gihe kiri imbere batazitwara gutyo. Rero mu gihe abasirikare bari ku rugamba bagayidingwa na principles nk'esheshatu cyangwa indwi, ni key principles muri legal framework. Iya mbere ni distinction. Ndagira ngo abadukurikiye baze kubyumva neza, igihe turibuze tuganisha ku kintu cyo gusheringa inkambi zirimo abasivili, kandi tunongere tunabihuze na biriya Thomas Sankara yavuze. Igihe cyose abasirikare mu bikorwa byabo muri armed conflicts bagomba kuba bafite ubushobozi no kwitwararika cyane kugira ngo bashobore gutandukanya abarwanyi combatants baba mu rwego rwa international humanitarian law ari lawful targets and non-combatants, aribo basivile batari directly participating in the hostilities. Iyo ni principle bigomba kugayidinga abasirikare. Ariko still twibuke ko ari ba basirikare baba bagomba kuba bafite education iri patriotic and ideological, batari potential criminals babandi Sankara avuga. Abo basirikare bagomba kumenya gutandukanya mu bikorwa byabo who are the combatants and who are non-combatants, who are lawful targets kandi ni bande abo bantu. Agar upfa kurekura amasasu abantu bijemo cyane kubera ko nziko dufite umwanya mukeya.
ariko bagomba nanone kuba guided by the principle of proportionality. Aho bagomba kumenya neza ko attack abasirikare bagiye gukora igomba kuba iri proportionate kuri military advantage ir anticipated. Nanone bagomba kumenya bagomba kuba igihe cyose bagomba kuba guided by the principle of necessity. Bagomba kuba guided by the principle of precautious in attack. Nanone bagomba kuba bari guided na principle ya prohibited tactics and weapons. Nitubonwe tuzagenda tubisubiramo. Then iyanyuma ni protection of non-combatants. Ibireba abasirikare baba bakomeretse. Unuga abasirikare ko bakomeretse abasarendarinze, medical personnel n'abasivile bada batarimo kurwana bada taking a part directly muri hostilities bagomba kuba treated humanely kandi bakabarinda ikintu icyo ari cyo cyose cyabagirira nabi. Ibi rero tumaze kubyumva, tumaze kumva ko umusirikare ari umusirikare, yes, abagomba kurwana no gukoresha kevuze akica ariko ntago ari gupfa kwica, agombye byanga bikunze kugira amategeko amugayidinga. Ariko na mbere yo kugira amategeko amugayidinga, umusirikare agombye gutozwa akagira political cyangwa ideological, akaba ari political cyangwa ideological trained. Iyo ibyo bintu bibiri bibura, umusirikare utari political trained, umusirikare utari ideologically trained is a potential criminal. Kuri RDF rero mwarabyumvise Kabarebe yigeze kuvuga ko ngo Kagame yabahaye amabwiriza ngo kugira ngo bagende ngo ba training RDF to be a killing machine, waho banyuze hose ntihagire igisigara, including combatants and non-combatants. Abasirikare baba ari abakomeretse, baba ari abashize imbunda zabo hasi bagasarendaringa, baba ari abasivile iyo killing machine kugira ngo ibatware. RDF rero uyu munsi tuvuga ni cya gisirikare iba kiri muri position zabo bagafata imbunda bakazerekezaho inkambi ziri z'abasivile irimo abantu bakomeretse, abantu bashonje, basaza n'abakecuru bakabarasaho. Niyo mpamvu yo kubona report nk'iyi. Ndibwira ko abana nka ba Team Pike n'abandi bantu badashobora kumva ikintu nk'iki ngiki, ariko Kagame warabyumva n'abandi bantu hari bumva ibyo ari byo kumva report soko bavuga ko basherinze ku basivile. Kumva ikintu cyo gitangazwa abantu bakwiye kuba bumva uburemere bwacyo. Ayo mategeko y'intambara ajyaho kugira gafaninga imyitwarire y'abasirikare. Ibi rero bivuze ko ari abasirikare babyubahiriza. Abatabyubahirije rero hajyaho ziriya nzego, ziriya nkiko, zaba ari inkiko mpuzamahanga, zaba ari inkiko z'ibihugu, zaba ari military tribunals, kugira ngo wa wundi warenze kuri ya myitwarire, kuri rules of engagement, bahite bamukubita intahe mu gahanga. Nawe murebe igihe RDF imyaka imaze muri Congo, urebe iyi ntambara aho yubukiye ejo bundi, aho biyemerera kumugaragara ko bari muri iyo ntambara, bagasinya amasezerano ya ceasefire, bakaba harabaye ibi bikorwa byo kurasa ku baturage, nta rukiko na rumwe rwa gisirikare rwo mu Rwanda rwari rwavuga ngo twaburanishije kanaka kubera ko yakoze ibi n'ibi. Ibyo rero bishimangira ko abo batraininze atari abasirikare, ahubwo batraininze criminals, babarinze political training, babarinda ideological training, bagira killing machines kugira ngo bakore nk'ibi ngibi bakora.
ingaruka zabyo ni izihe ni nyinshi uyu munsi zishobora kuba zitagaragara ariko waba atabonaho ibi bintu bigana byaba ari ibindi ndibwira ko abantu bose babonye ukuntu Kagame yangaje interahamwe na jenoside bari hirya hino bagenda bubu babirukanga abantu bakoze jenoside njya ngira impungenge ko ari byo bizashyikira Kagame n'aba basirikare be iyo mubona ko ngo uyu munsi ifata ibintu bya jenoside ikaba yaratangiye kubishyira hariya abahari abategetsi uyu munsi muri Congo bazasaza bagende n'abo mu Rwanda ariko bizahora mu mateka y'ibihugu byombi ku Rwanda rwakoze zira jenoside igihe Tshisekedi yavugaga ejo bundi yavuga ati tuzafungura utubata amadosiye ibitabo byandikwa amateka yandike ku iki gihugu cyasahuwe abaturage bacyo bishwe bakagirirwa nabi mu gihe igihe cyose mwibaza ayo mateka igihe azandikwa azaba yandikwa kuri nde bigendeye barigendeye batangije RPF inkotanyi yankotanyi zarigendeye Kagame wasigaye nabo yashimuse araje azabasige nk'uko yabisanze nk'uko wajya ahora abivuga yogire host rero nyemerere epimaki ndekeraho ndabona abantu benshi bashaka ijambo hano turaza gukomeza turisangire inzi epimaki niba abona ariko niba ari hirya kure afurikano ngira ngo yafata ijambo ndabona hari mukuru wacu afurikano afurikano yafata ijambo nkurangi nimwanyumvaga murakoze cyane nasagara twakumvaga muranyumva nanjye neza cyane turakumva neza cyane afurikano karibu sana ndabishimiye cyane n'abasuhuje ndashimira cyane rusagara ibintu aciyemo byose nubwo abiciyemo yihuta bitewe n'igihe ariko kandi avuze point z'umuntu wese yumvaga kandi umuntu wese uri mukuru nangwa usanzwe ukwicyana ibintu ku isi ibyo yavugaga byumva yuko rusagara ari ibintu byameze neza ariko narajya kure cyane ubwo maze kubasuhuza mumbabarire mbanze niba cyafande fredi uyu munsi ni umunsi yatabarukiyeho umuntu nakunze umuntu wanyoboye n'ubu ngikunda so n'abasabaga kugira ngo nibura a half minute tugire silent moment then tubone kuvuga murakoze cyane ayo ni amashyi duha General Fredi aho ari hose cyane saluti nyinshi afande Fredi n'abandi cyane murakoze cyane umunsi nk'uyu ni umunsi w'umwijima mu mitima y'abantu benshi ni umunsi w'agahinda ni umunsi wo kuvuga n'ibintu wumva utazi n'aho bikura n'aho bigarura ni umunsi mbese w'amateka mabi muri East Africa muri Afurika ku bantu rero cyane cyane b'abanyarwanda b'abatutsi wenda mu bwoko yakomokagamo ko ni umwijima utazavaho ndanabashimira n'ikiganiro ejo mwagize cy'umunsi w'ejo umunsi w'ejo first October mujye mufata nk'umunsi wo guseka mukawufate nk'umunsi w'agahinda cyangwa umunsi wo kwicuza ibyabaye kuko niwo munsi abanyarwanda b'abatutsi basetse baheruka no guseka niwo munsi bari bishimiye igikorwa cy'uwo munsi gitangiye wari umunsi naho umukecuru n'umusaza wari mu cyaro ariko wumvaga bavuga ngo inkotanyi ziriho ziragenda abari begereye amayira nangwa amatawuni yegereye inzira bagiye ku mayira kureba ku inkotanyi zitaha abari bafite ibyo bazirongora guhera mu matawuni nka Kampala Masaka ya Nonde Rukaya Mbarara Ntungamo aho hose basangaga abantu babakiraga bakabapepera mu gitangano gutetera
abafite ibyo abahereza hariho n'imishenga yayateguye mu mayira bimwe batwara by'abasirikare bifuza ku rugamba byajya bitegura byongeye mu mayira umunsi nk'uyu umunsi w'ejo nangwa umunsi nk'uyu mujye muwiba naragera ku top k'uyu munsi mujye mwibuka gushima muze mushime abantu babyaye inkotanyi abantu bari inkotanyi inkotanyi ntabwo ari abasirikare bonyine bagiye ku rugamba inkotanyi bari benshi bari bafite kategori zitandukanye inkotanyi zatangiye muri 1987 hariho aho abana b'abakobwa bari bemeye kwemera kujya gukora REC mu Rwanda baturuka mu mpande zisi zitandukanye bambuka bajya mu Rwanda bamwe bemera no gukora date work ari kugira ngo bamenye mapu y'igihugu cyangwa bamenye umwuka w'igihugu izo zose zari inkotanyi bamwe bemera no gushakwa n'abasirikare ba Habyarimana abandi bemera kuba gukora undercover job imbere mu gihugu kugira ngo akazi kibari biyemeze mbese buri wese yumvaga ngo gutaha kw'abanyarwanda batutsi it was justified ntabwo cyari gifite ubu cyagatibe umunsi nk'uwo mwibuka n'umukecuru nangwa umusaza wabaga mu muzi cyangwa wari ufite ihene y'imwe aragiye nangwa afite ibishyimbo bye ariko yabyegeranyije ngo abasirikare babone ibyo bambukana babone ibyo kurya iyo nayo ni inkotanyi umunsi nk'uyu nk'uwo w'ejo nangwa w'uyu munsi mujye mwibuka abo basirikare guhera wari ubayoboye umukuru wa Fande Fredi wari ubaye gusa ku musirikare wo hasi purayiveti mubashimire mubanababwire ko bakoze haba abariho n'abatakiriho mubashimire yesi hari ibitaragenze neza nk'uko burya umuntu ukora ibintu byose bikagenda neza ni umuntu utajya utrayinga ikintu gishya mu buzima ariko iyo ugerageza guhora utrayinga ikintu gishya uhura n'ingorane uhura n'ibikugarura inyuma uhura no gupfusha uhura no gupfura n'ibintu byinshi rero ibitaragenze neza birahari byinshi ariko hariho n'ibyagenze neza so umunsi nk'uwo mujye mwibuka kuza mushimire mama Fredi mushimire mushiki we ajya kukiriho mushimire umugore we mbabwire uti mwibare kuba mwaratubyariye intwari yaducyuye mu Rwanda mubivuge aina wumva bimujya mu matwi bimurye utabyishimiye ariko hariho uruhande mu gupfa kwa Fande Fredi cyangwa Fande Fredi guhaguruka ataha hari umunyarwanda byagaruye mu gihugu hari umwana utari uzi ni mu Rwanda wagarutseyo ntiyatakiriyo umunsi nk'uyu mujye mwishimira ba komandazi bose b'inkotanyi abariho n'abatakiriho muze mubishime mbabwite mwarakoze aho ari hose yaba yarahunze igihugu yaba ari mu gihome cya Kagame yaba yarapfuye yaba afite n'abana be bakiriho mujye mbabwira mwarakoze buriya icyo kintu gusa umuntu yagushimiye icyo wakoze wumva ko ari aho bigeze n'ubu mwafande Kayumba uri wa mahanga na bagenzi be banda baba mwese ko muri aba ari ba Rusagara mwarakoze mwarakoze uwo munsi umuntu kwemera akavuga ati ngiye guhanda bunaku ariko mfite kozi iyo ufite kozi n'intambara urwana uyirwana ufite ufite code of conduct kuko ufite kozi rero udafite kozi ntusanga ukora intambara nk'ingiyi uyu munsi musaba muri iyi raporo mwazanye ahangaha ariko intambara ifite kozi ifite abayobozi igira guidelines igira imirongo igenderaho so rero umunsi nk'uyu mujye muza mushimira abantu nk'abo abariho abatakiriho abatarabonye nubwo bimwe abantu bafite imitima ibabaye abana bakubitanye na genocide abayikoze n'abayikorewe mujye mubihanganisha kandi mu preaching ururimi rubagarukanya rwegeranya abanyarwanda ahangaha niho nzira ku topic nyizoro mwaraye muvuzeho maze muyivugaho ndashimira cyane ari ndagushimira ndashimira epimashi ndashimira
ndashimira Ruganzu ndashimira uyu mukobwa uri ahangaha ngo ni Masa mwaje mushepinga ikintu nge nabumvishe nubishe ikiganiro cyanyu mva sinzira ndongera ndagihagarika ndakanka nongera ndacyumva kuko n'umudaso inambara aho yabaye inambara y'abanyarwanda ntabwo ari inambara yo kuvuga ngo igihugu cyateye ikindi yari umunyarwanda warasaga undi ari inambara iyo twita civil wars inambara iri imbere mu gihugu y'abanyagihugu bahanganye uruhande rumwe ruhanganye n'urundi hariya habaho ibikorwa bibi cyane cyane kuko hariho kubabazanya ariko iyo mutagize smart mind after all inambara irakomeza igakomeza noneho ikagira n'abayihembera bahora benegeza umuriro bazana amagambo acuramye kugira ngo inzangano zigwe mu mitima y'abaturage kuko hari abasirikare na ahangana icyo Rusagara yavugaga aho abantu barwana intambara bakarinda abaturage n'ubakoreze azi human shields ariko hariya bamwe bwo mwamwumva bacyuzinga abandi ngo uyu musirikare yakoze mu gihe igisirikare cya leta cyenze gukoresha abaturage as human shield ngo abaturage aribo bakingira abasirikare amasasu yakabagize habaho ibyaha by'intambara both sides ahangaha niho nongera nkagaya umuntu witwa ngo yari inkotanyi uza akirirwa hano hanze atera abantu isesemi avuga ubusa gusa Ruganzu aravuze ngo amoka that's true amoka avuga ibintu bicuracuramye avuga kuri ba commanders b'inkotanyi ibibi byakoze babikoze bari mu ntambara ntabwo bari bagiye ku rusengero n'ukuntu nabo bahanganye nabo bakoze ibyaha kuko ahangaha icyifuzwa ni consolidation yegeranya abantu bakongera bakamya ngo tubabarirane twese twagiriranye nabi nizo n'abatari intera hamwe abari bahetse imbunda hari ibyaha bakoze n'abari bahetse imbunda ku ruhande rwe hari ibyaha bakoze n'abatari bafite imbunda b'intera hamwe bishe abantu bagenzi babo bakoze ibyaha ariko umuntu akaza kuko ari so talkative avuga no sense akagira akantu agakundi kamukurikira akaza agafata ba commanders ba RPF barwanaga benda ngo batahe ari na kugaruka inyuma iyo urwana n'umwanzi wo mu Rwanda as a mad person ntabwo urwana umubabarira kuko uba ushaka victory uko byashoboka kose nk'uko nawe aba gucenga gukoresha ngo akora amakosa nawe yagukoresha kugira ngo akunanize nangwa nakwice nawe y'umuntu urwaho uramwice rero ahangaha niho nongera nkazanira ikintu mbasaba ari I beg you kindly n'akababaro ibisimba ivuga ngo ni ibintu nishimiye aho umuntu aza agafata abasirikare b'inkotanyi n'abapfuye n'abakiriho akabandagaza akavuga ubusa mu gaceceka umuntu akaza akajya ku radiyo nangwa internet akavuga ngo Patrick Karegeya yapfuye nk'imbwa mu gaceceka mu karuma neza hariya naga abasenya Patrick nka Patrick abasenya nibyo mwubaka mwese completely aho umuntu aza umuntu agasenya Karegeya avuga ngo yapfuye nk'imbwa Karegeya yapfuye nk'imbwa Karegeya yapfuye nk'umugabo yapfuye adahemutse yapfuye ase sinzi n'ukuntu abanyarwanda ubundi mu muco wa Afurika iyo umuntu yitabye Imana nangwa yapfuye wirinda no kuvuga negative part ye kuko uba wirinda kugira ngo utanamubeshyera kuko abatagihari ngo aze yisobanure umuntu ye yatakiriho mugerageza gusa mugerageza ko
kuvuga ibyiza yakoze akiri ku isi ibibi mukabya ko nago aba hari ngo aze gisane ikindi uba wirinda kwa wakomeretsa abantu yasize wabantu nkabo babasize abagore babo abana babo inshuti zabo rero iyo umuntu agiye hariya akirirwa afite abantu bamwagaza nk'ukuntu ubona inka yapfushije idafite inyana bayikoranyiza ngo bayikame bayikame idafite iyayo ngo avuge avuga nonsense mugaceceka n'umusubize umuntu utari ufite capacity no kugera naho no kugera muri operation zone mu furudi akaza ngo niwe muntu uvuga ibintu yandagaza abagenzi be mugaceceka umuntu uhagarara akandagaza abagabo bashoboye gukora ibyo bakoze niba bikorera u Rwanda rwonyine bakabikorera Afurika ari abagabo bagera hari ababona ibintu bidakunze ibyifuzo by'ibifuzaga bidashobotse abandi bagahunga igihugu cyangwa abandi bariswa abandi bagahunga yagera hanze uwo yahunze akamukurikirana akamwica umuntu akaza avuga ubusa ngo Karegeya yapfuye nk'imbwa Karegeya yapfuye nk'umugabo yapfuye atandavuye Karegeya yapfuye agiharanira rights z'abanyarwanda rights za RPF yari yahagurukanye nazo yageze mu Rwanda abonye ntabwo yari ananiwe kuba nka nuza uriya rwata sisi muvuga izina uriya usana ndibati ngo abe nkawe cyangwa abe nka Mbaraka Muganga cyangwa yemere yes cyangwa yemere abe nkibingira warwanya intambara ubu akaba avuga amateshwa kugira ngo abeho ariko asigaye byavuga ntabwo ari byo rero umunsi nk'uyu mujye mugerageza umuntu wozaga imodoka ya Kagame umuntu wabayeho umusaraha adafite access yo kuba yanasoma reports ziva ku ntambara umuntu wabaye na Kagame akakubwira ngo kuva intambara iba yavuyemo atarashe n'isaso na rimwe akaza akajya mu isi mukananirwa kumusubiza arirorera kumusubiza ariko mfite different ways how you can apply those fools wirirwa utukisha abagabo bafite profile bubatse profile zabo ni kuri isaha barapfuye bavuye mu isi abandi bari mu isi ariko bafite profile bafite iyo bavuye from grassroots imiryango yabo irazwi ibyo bakoze birazwi umuntu udafite icyo yakoze mu isi akaza akabandagaza mugaceceka kuko ejo umuntu akaza maze kumva umuntu avuga jewe Kayumba arambwiye ngo banshatse Uganda Kayumba afite ku rwego rwa Kayumba mu general not a puppet a three star general w'intambara ngo afite umwanya wo kuza kubwira a private wahunze igihugu ngo twagushakaga Uganda abo umuntu akagenda kiheza credit kuko avugana n'izi zingenzi ze kandi noneho bo bamureba nk'aho we ari expert umuntu akavuga ngo Patrick Karegeya ngo naramuhamagaye ndamubwiye atarafuze ukumva ngo mbese akigira yuko icyo gihe yabaye ikindi kintu cy'igitangaza amaze kugera hanze ibyo bitangaza yananiwe gukora ari imbere mu gihugu buriya niba hari abantu batebuka ranks kuzamuka ni revolutionary soldier wizi igisirikare ukimazemo imyaka cumi uri muri revolutionary ukivuyemo udafite position ubarizwamo ukaza noneho kuko ugeze hanze ufite abahutukazi bakwagaza ngo uvuge ubusa ukaza kudemoralizinga abantu b'abagabo mugaceceka ibi bintu byarambabaje ntekereza abagabo kuki ibi bintu babireka noneho uwo muntu uvuga akitwara nk'aho nawe nakita nk'ikinani na bimwe Habyarimana yitaga ngo we ni ikinani cyananiye abanzi n'abagambani mbese we akita ngo ubwo we yagize ubwenge bwinshi kuba kiriho ni ubutwari afite n'ubwirinzi yishyizeho
kuba kiriho buriya Patrick Karegeya yakubwenge bwe yari afite academic courses afite military courses urabyumva yakoze afande Fred yari umusirikare uri very very intelligent rero impamvu babwira ibi umuntu gupfa hari ubwo umwanza gupangira n'umunsi wawe wageze ibi ndabivuga Patrick Karegeya kuba yarapfuye akiswa na Kagame ntabwo yapfuye ko Kagame akorofayinga kuba yakishe Patrick ariko umunsi wa Patrick wari wageze second Patrick yari afite gupfa ko Patrick yari hard target hariho soft target n'uwo muntu wirirwa avuga ibyo ngibyo ni soft target ku Kagame nacyo n'umuse nka Kagame uri aramushakaho iki ariko Patrick yari umuntu wubatse inzego z'igihugu ufite amabanga y'igihugu uriya yari hard target rero kumushaka akamugendaho akamuriva ati munsi ku wundi akarara adasinziye Patrick ko ari muzima Patrick he was a hard target he was a big threat to Kagame's government nago ari umuntu uvuga ngo arabyuka aje social media atandike kuvuga ubugambo General Kayumba kuba n'ubwo Kagame adasinzira n'ubwo akimurota ngo yagiye muri Congo ngo ari hehe kuba yaragerageje kumwica ari kumwe n'umugore we mu modoka Imana ikamukiza n'iryo saso riri mwice cyangwa ngo gice n'umugore we umunsi wa General Kayumba ntabwo ari wakageze umwanzi aramutangiye ariko Imana ikimurinze ngo abakiriho so ntabwo ari ukuvuga ngo niko yari umusirikare utemize uya umwanzi yamupangiye Imana ikimurinze umunsi utaragera Imana imukuraho rero umuntu kuba ari aho ngaho ari soft target noneho yaba ari mwisi avuga akavuga nk'aho ari umuntu ufite ikindi kintu yibitseho cyambuje kuba iwe yakwizwa biterwa how much are you select kuyiherevu kugira ngo bagukurikirane kuyiherevu ufite iki gituma bagushaka ntagari ukubyuka ngo kubyuka uvuga usebye abagenzi bawe ngo ibindi byo bagushakira urabyumva kuko sinari nzi yuko umuntu ahagarara akita umugabo mugenzi we utunze urugo rwe rw'imbwa nubwo yaba ari umuntu upfa agasi wawe ukamwishyura amafaranga akajya ngo akagurira abana be ibyo kurya ku mugoroba ntabwo wamwita imbwa aba yaje gushakisha numvise uwo mugabo ejo bundi atuka uriya mugabo mugenzi we Jean Paul ngo imbwa umuntu ufite umurugo rwe wigize witunzwe mwita imbwa ibyo bintu abantu bakabiseseka so ahangaha sosiyete yanyu niho isenyukira nibyo mwubaka kuko uriya mwana waraye ababazize bino bintu arabwira ngo muzazane Kayumba aze kwisobanura ese ubundi Kayumba mu gihe Kayumba noneho mushyiraho urubanza rw'ukwica mu gihe mushyiraho ntagakwiye kuza hano mu Twitter kuza kusobanura icyo gihe ategereza koti ikamuhamagara akajya kwisobanurira muri koti ariko noneho mu gihe mwacyuzinga ngo n'umwicanye n'iki ntago agifite umwanya icyo wenda ni ikiganiro mwaganira as privately private conversation ntago ari ikiganiro yajya kuza ahangaha ngo aze kwisobanura unagiciye aha habaye ibi no ibyo ntago ariko bigenda ikindi umuntu nka Kayumba ku rwego rwe ku busirikare bwe politikali ntago ari umuntu waza kuza hano mu Twitter ngo aze kwisobanura rero no ntago ariko bigenda jetse wenda abana bamwe babivugwa kubera kutamenya nangwa cyangwa kutamenya wenda politiki ukuntu zikorwa nangwa ikintu uvuga uburemere bwacyo ariko ukareba umuntu nk'uwo sinzi ikinyabupfura aho cyagiye sinzi abantu ukareba ubundi mumbabarire ahangaha ngiye kuvuga ndavugira abantu benshi bajya bavuga ngo abagore baragabura nibarera mumbabare ahangaha harimo abagabo barezwe na ba nyina wabo harimo abagore barezwe na ba nyina wabo harimo ariko impamvu bavuga icyo abagore bagira imbabazi ku bana bakanabagaburira umwana na nibwo yaba ubundi yipfusha ubusa abagore ntabwo bajya babimenya niyo mpamvu dusanga sometimes bavuga ngo abagore baragabura ntibarira
rero ko impamvu ibintu bivuga ndasubiza umugabo wirirwa yandagaza abagenzi be umugabo umuruhara umugabo mukuru wirirwa avuga mama umugabo mama's boy ngo nawe n'umuntu wirirwa asuzugura abagabo bafitiye ibyo bakoze n'isi urumva bafite ibintu bakoreye abantu ibintu mukabiceceka ibyo rero njye ndi abana b'abagore buriya n'umwana w'umugore umwana w'umugore ntago ajya amenya ibyo avuga n'ibyo adakwiye kuvuga we aryoherwa no kuvuga ntago ajya ajonjora amagambo yari buvuge ko abana b'abagore niko bamera murabyumva yarezwe na nyina murabizi ibyo byavugwa sijya abana b'abagore yuko numva ngo yarezwe na nyirakuru amaboko ya nyirakuru ajya amaboko ya nyina da up to now aracyavuga mama yandagaza abagenzi ni mama namuhama ibyo umuntu uteye atyo nawe akaza akangiza abana bagabo bubatse ibintu bo bafite iyo bava n'iyo bajya n'abatakiriho na profayiro zabo no kuri iyi saha ntabwo yazigeraho uretse gusa kwibirwa avuga ubusa so ibi bintu bivuze mbabaye ari bitewe n'ukuntu umuntu aza akandagaza ngo avuga Patrick ngo apfuye nk'imbwa Patrick apfuye nk'umugabo ni nayo mpamvu yishwe n'igihugu igihugu nangwa leta iyo yubatse akaba ari imwica Patrick ntago yapfuye kubera yuko ngo Kagame yamurushaga ayo mafaranga no kuba amurusha n'ubugome ariko ntabwo amurushaga ubwenge ntabwo amurusha igisirikare kuko nabira Kagame yicayemo byubatswe na Patrick byubatswe na Kayumba uwo nguwo byubatswe na ba Kakabo ngabo so umuntu nk'uriya mujye mumusubiza niyo mwana ari kurutinga abantu batarimwe bakajya kusomiza bagasubiza ingegera kuko abantu nk'abariya bavuga abantu babumva bakagira ngo ni ukuri kandi umuntu avuga nonsense baseless stories urumva umuntu udafite umuntu w'umusiviri noneho arimo abasiviri bafite brain bakurikirana ibintu by'urugamba bazi n'ukuntu urugamba rukorwa urusagara ngasobanuraga bino bintu uko umusirikare yifata siko yabaye umusirikare siko yabaye mu rugamba ariko ni umuntu ukurikirana ni umuntu ufite brain ikora noneho ukareba umuntu utarana afite access yo gusoma report ivuye ku rugamba udafite access yo kuvuga ati nibura yabayeho depute field commander ya unit runaka nibura icyo gihe ubona amahurire ava muri ba komanda bagenzi bawe ukamenya ibyakorewe ku rugamba ariko kirwaga Kayumba yari umusanyi Kayumba ni umusirikare Kayumba traininze ubusirikare bafashwe imbunda atera igihugu na bagenzi be ibyo njye mugiye kubijyamo igihugu cyanyu naho cyazagera mwahora muri uru muzi neza Uganda habayeho abasirikare batandukanye cyangwa abanyapolitiki bakoze ibikorwa bibi muzi neza Western Region dufiteyo wakasisi rurangaranga ari murabizi muzi ibyo bakoreye abantu abo bantu bose igihugu government ashobora kuba babaye kugira ngo abantu babane abasirikare bamwe abirebagaye muri Amini abandi bireba muri Obote munozani bonyine baricanye bisa n'abantu babo ariko ibyo byose ntago iyo ugiye kongera kubikurikirana uyu musirikare yari ari aha ibi byabaye ibi ihabaye yibi habaye ibyo mwakongera mukicana mugahora mwicana mudafite aho muzagarukira mufite kumenya ngo kigage cyagiye kinambara both sides habayeho amakosa mukomeze musabe reconciliation mwubake igihugu kizira kumva ngo jyewe ndi umuhutu njye ndi umutwa ndi umututi ariko kigage yari intambara simo wo tribal wars icyo gihe habaho amakosa menshi rero mu gihe mugiye gukurikirana ibyo n'ubu babahaye imihoro namwe bari hanze mwakwicana n'abari imbere mu gihugu bakwicana biriya biba bigaragaza ngo banasenge cyane Kagame agume aho ari akomeze abo yica bisa ariko hari n'abarengera kuko yumvise ibintu abantu bavuga ukumva abantu ukuntu basenya ibyo abantu bamwe bubaka intentionally ukumva abantu ukuntu bacyuzinga none ukareba n'umuntu udafite utazi n'ibyo avuga
akantu kagakobwa kirirwa kavuga kazo ya maso umuntu akaravuze umusatsi umwe akavuga kibagirwa no gusakoza umusatsi akavuga vuga vusa ugashaka ibyo avuga bikabura avuga ngo ibyo bamutamitse adafite na mayindi isobora kwikorera assessment ngo bijye atari ibintu nibyo ese yutinye umuntu uhabwamagara akavuga ngo Kayumba munacyo yari cyo muri Uganda Kayumba wari RDC lieutenant ariko afite presidential appointment numba sirikare abari bari bakanozi ba brigadiers bamwe batari bafite presidential appointment Kayumba RDC district residence commissioner ari reporting direct kuri president direct kuri president na handa ajashira report ukavuga ngo umuntu wa reportingaga nuwo ngo Kagame we uwavuga uri hariya warebaga mu 7 nk'ukuntu waba ureba ikintu kiri kure nawe ariko Kayumba yajyaga mu nama na mu 7 akamuha report yari ijyo navuyemo akamubwira ibigenda n'ibitagenda ukavuga ngo ari umuntu ariko abanyarwanda ikibatera kwangana mwamara kwangana wakumva umuntu utamukunda ukumva wa musenya wa mutemeraho ibintu byose bibi bibaho twasaba kusaka waje watiriye wariye karungu tubabarire buriya nta kintu kimbabaza nk'ukubona umuntu uraho udafite na ground udafite abo bagabo bamenyera muri Uganda n'amago yabo baracyahari amago yabasaba imiryango yabo yahaye ifite address ntabwo ari imiryango ukoze umuntu w'ubanza n'ugushakisha waba ariko wabonye he haza amenyera abantu nko kuri iyi saha ku isaho bari n'abariho n'abapfuye barubashwe urabyumva Kayumba hari ari well protected ni impunzi irinzwe urumva VIP RFG urinzwe none ukareba abantu birwa bavuga ubusa ahubwo mama kari agakobwa gye nunguge ndatanga message kuri agakobwa uriya Kagame ko muzi uko akora uriya ubwo ureba akomeza kwambara position ayikore yambara position buyari ahereza Kagame uko azakisha kugira ngo babyitirire opposition Kayumba niwe wamwishi aba RNC niwe wamwishi buriya Kagame uwe ko yamastarinze muri ati y'ukwica n'ubugome bw'ukwica buriya yabonye ikintu akiriye uwe akoresha double target buriya hari Kagame n'agasinzira buriya yatagetinga kari agakobwa uriya kandi kumufindinga kumwaroketinga coordinates na n'inzorara mu naho arara naho nago binaniranye ariko kubera kugira ngo icyo kibe acyandiko position so icyo ki uriya we aragari menge wa mugani n'umwe gumunja numva mu rero icyo kintu mbashimira kuba kubyo muje mukora ariko icyo kintu mujye mureka kureba umuntu wisa sosoyate ugisoinga sosoyate yanyu mukavuga ngo mumureke mutamusubize impamvu mubona Uganda turi kurutinga na full figure ugasanga ngo ni presidential advisor urasinkurira urajya ngo abe advisor ukari kurutinga abantu nk'abari aba useless idiots kugira ngo basubize useless people kuko nta muntu wa NRM nangwa uzaza kugira ngo ajye kujya gusubiranya n'ubu bwana bwa media bwabwirwa bavuga no sense ari kubahereza ababashoboye icyo namwe mukwiye kuciga mukagikora zo strategies zo gusubiza abantu nk'abari bari useless kandi ibyo bavuga baba bakurikira ikibazo cy'uyu mwana yari yababaje niba ari umwanya bari umugabo ngo na Africa One urumva yuko message iviriya toxic message yayikuyiriye ibyo yirwa avuga kandi nawe yacyo babwiye ati iyo umuntu akomeza kuvuga ibintu ari nawe ubihakanya bivaho bikaba ukuri kandi niyo bavuga ukuri bajyavuga ngo ni ikinyoma cyemewe n'abantu benshi ubundi niyo definition y'ukuri rero mu gihe umuntu ari hari agaburugutwa agisoyinga bakomerebeza banyu
mugaceceka mukamuhera namwe nimumuvuga uwari we ngo banamenye uwari we impamvu najya avuga yuko atarafite na chance y'ukumenya iyi information yari umuntu woze imodoka Kagame akabaho ngaho akategeza ngo Kagame ambwira ati tugende ngo araza kumenya reports za Kayumba nangwa operation Kayumba yakoze cyangwa Patrick azi yakoze no ntabwo nabwo so ngarutse kuri iki kutabwi uyu munsi rero tatwi uyu munsi yose yose ikavarinzwe n'ibintu rusagara yababwiye igisirikare kidafite umutwe kidafite leadership igisirikare kirakinga operation code of conduct igisirikare kirakinga political education igisirikare kirakinga military science igisirikare kirakinga ariko nagaruka ngo bari abana nago bise cyangwa nago afite ba commanders bakabaye babizi use samuka kaburi urajyango nagabire babishyizwe naga ari hariya abo ni abantu bigishijwe academias kandi bafite na military courses baba bari bibiri ariko ubayoboye witwa ngo niwe niwe kizigenza niwe kibazo kandi na wamuhakanye nabo basirikare bari hagati bakabaye bareba ibikorwa yuko bidakorwa yuko bidakwiye batinya kuvuga noneho niyo mpamvu abasirikare bamwe bishwe abandi bagafungwa abandi bagahunga igihugu byari nk'ibi ngibi akisigaranira intuza inama ze zimukurikira zimureba nk'intwari y'ikirenga ukuntu ari byo bamwita ugashaka ikimwitisha intwari y'ikirenga kikakuburira ugashakwa uwo muntu w'urugamba rwatangiye adahari bakamuzana bakamushyira hariya nk'ukuntu uterura umuntu ukicaza uti dore tugiye kuyoborera ibintu nibitungana tuzabigufasha uyobore bakamushyiraho umuntu utazi n'intambara icyaki umuntu utazi Kagame yafashe imbunda ya mbere muri 85 imbunda yaje gufata yari shigani kumbunda zavuye kwa Gaddafi imbunda 900 shigani akabunda gatwa koroshye karasa masasa abiri kajyanye kuko icyo gihe imbunda abasirikare benshi bari bamaze kugera babona imbunda niyo bamufashe akabunda umuntu uwo nguwo wiberagaho gusa ari umusonga rero ari ukuzigenda ashakisha utugabo muri high command se gisa mwita amwita a private idiot kuko yahoraga ashakisha utuntu tutugamba kuriya atwarira Museveni n'abandi bantu kugira ngo atere ibyo ukavuga ngo ni umuntu mwita ngo ni intwari y'ikirenga ngo niwe abayoboye urugamba nibyo nicyo nahoze mbabwira ngo mushimire abasirikare banyu abariho n'abatakiriho mushimire Afande Fred yacyuye abanyarwanda uyu munsi nubwo harimo abantu batishimye mu gihugu ariko mwaratashye muva mu mahanga bamwe babyarye abana mu gihugu yarabikoze na bagenzi be abato n'abakuru abari abasirikare n'abatari abasirikare abanyarwanda mwakoze akazi keza ariko akazi kanyu kaza guhayijyakingwa n'umuntu umwe amaze gufata imbunda mwamuguriye aziberekezamo abitsira ba commanders abadrivinga kureze igihugu kibakuriye rero uyu munsi muravuga ngo abasirikare ngo muri Congo barisha abantu ubuse niba banabitse imbere mu Rwanda niba barishe ba commanders babo niba bisa n'abanyarwanda bakabaye barinda imbere mu gihugu noneho urumva yareba umunyekongo akaba ari we atinya ntabwo bishoboka dusagara ntabwo bishoboka nangwa George ntabwo bishoboka ikindi solution yakiri yabiriya bintu bya Kagame nimwe ni Congo kubaka igisirikare Congo umusayizi irenda kungana na India ifite abasirikare miliyoni imwe n'igice bayirinda which means Congo nayo ikwiye kuba iri kurutinga abasirikare bangana na 1.5 kugira ngo babone abasirikare barinda igihugu cyabo ntabwo biye bikuvuga munisiko ifite ariya brigade se yamara iki ku butaka bwa Congo
bari aba bari agusa kuyobya abantu ku maso gukorera hubusa Kongo nagiza cyungurwa n'ibihugu biyitoroye ngo nibyo bizabirukanira akagame no Kongo umunsi yari kurutinza igisirikare kirinda igihugu igisirikare gishobora kurinda imipaka bakirukana Kagame bakamukura mu gihugu cyabo bakamwereka line ikurose border line akamenya ati ni nkurose ngaha ndaraswa Kongo ikari kurutinga abasirikare barwana bararwanya umwanzi utaba babarira bakamurasa without server bakamurasa byaba ngombwa bakaba staboni n'amasasa akambuka mu Rwanda kuko Kongo ifite capacity yo guhagarara imbere muri Kongo ikarasa muri Kigali n'ukuntu wabonye Iran yahagaze muri Iran kohereza myiza muri Israel zira hypersonics kimiza yohereje na Kongo nago ze na Kongo naginaniye kuba yazigura naginaniye kuba ifite amafaranga ikibura ni igisirikare ikindi regioni namwe abanyarwanda barimo politician mwegere Kongo biri abirirwa abandi kusa ngo Kayumba yagiye muri Kongo yajya yatajya mubegere mubafashe mubagira inama ko mubere kiyo kwiye gukora niba na ngombwa mubafashe ngo Kagame numubamara nabona atakikrosinga borderline ya Kongo uko abishatse icyo gihe nubwo namwe abanyarwanda muzagira amahoro ariko ibyo bitaraba Kongo na mahoro azabaho namwe mu Rwanda amahoro ye nakarere ndetse ariko mwegere Kongo mubabwire ibyo bakwiye gukora icyo bakwiye gukora ni ukurutinga bagatraininga byanga ngombwa abasivili bakavaye muri state house akajyamo abasirikare bakayobora igihugu abasivili bakazaba bateka ingova after kuko bo hari ukuntu bakoresha ya smart way ya ari ukorosha Kagame Kongo ikwiye kumurasa ariko kuri hisa ntabwo ifite capacity ya murasa n'ibirwanisha ifite ariko ntabwo ifite abasirikare ba murasa azakomeza abakinireho bafite kuri kurutinga abasirikare ibihumbi ijana abasirikare ibihumbi magana abiri ibihumbi magana atatu ntacyo byamarira Kongo mujye mubabwira bariya ni abasivili nabo gusa bazi kubyina Lingala nta kindi urabyumva bashobore kuri kurutinga igisirikare bubake igisirikare kirinda igihugu cyabo target yabo niba trist bagere 1 million amen urebe yuko batarinda igihugu naho ibindi iz raporo za UN za USA that's rubbish nacyo byamba umunyekongo warayapfushije nyina nacyo byamba umunyekongo wapfushije umwana w'igisaso cyaguye hejuru nacyo byamba abanyarwanda bararwanambye abanyarwanda bishijwe inzara tuzi neza mu cyo tavuga ngo aduyo kwanza ni nja abanyarwanda barasonje hariya ntago bafite iyo bahinga ntago bafitiye bwarako baratekereza Kagame gusa ni wowe nta kindi kuko nta kindi bafite cyo gukora nta kindi bafite cyo gutekereza uwagira different idea baramwise kandi ari inginga ngo abone icyarya hari bari abantu ba muri leta bariya bariyo batishimye ariko barashakisha umugati bari hariya gusa baraho nabo bavuga burira buracya ese muri leta yandimo ibyo ndavuga ibihe ndareka ibihe ntabwo bariho ngo barasavinga igihugu barasavinga one man nta kindi George murakoze navuze cyane n'umujinya ariko mwumva bariya ko nari mfite umujinya cyane one urakoze cyane Anko Africano tugushimire cyane wazi waturiye Karungu hari byinshi wadushyize hari Africano acyavugara Africano ngira ngo yarangije ya narangije George nakugariye microphone twumvaga majwi agaruka okay ya ari sinzi rusagara niba hari icyo washaka kuvuga I think
Rusagara wari openinze Mike ari cyo washaka kuvuga wenda kubyo Africano ya dupanchinze amakofi. Okay. Rusagara yamanutse. Ya tugushimire cyane Africano, tugushimire n'ukuri uvuze amagambo meza kandi akomeye cyane. Respect discipline haraho ikenewe iyo bigeze ku bantu baturuta, ngira ngo babikwiriye ko hazamo I wish hari igihuza hakaza na Dr. Himbara, hakazamo na uriya muzeyi wundi twande muzeyi namwibagiwe nawe akazamo Bahunga. Bahunga, yes, akazamo muzeyi Bahunga. Yeah, so tugira Imana ko tuba dufitemo abantu baza, noneho wowe yuje uza na experience imwe irenze ifata almost all the borders ku buryo bidufasha cyane. Hari bimwe biri out of our reach tudashobora kugira icyo twabikoraho, ariko kandi binababaje cyane. Birababaje ko umuntu yajya ku muntu udafite icyo amutwaye first of all, kandi akaba nta n'icyo mu by'ukuri ntafite icyo agutwaye kandi nta n'icyo wamutwara. Uretse kuvuga ndumva ari Ruganzu wavuze ngo ni ukumoka, so ukamoka nk'imbwa warangiza naba n'imbwa, habamo imbwa z'inkazi cyane, ntabwo ipfa kumoka. Igira iki kamoka rimwe yagufashe yagushize hasi, ariko hari kumoka nka bwa bunoza bwo mu ishyamba n'ubuhe bwa Kayori, you know, muri Afurika ngira ngo ni imbwebwe, you know, bugenda mumoka gusa, ntacyo bwishe ntacyo bukije, so bumoka. Ibyo nabyo na those kind of animals in human. George. Yes sir. Ariko we ntutinye umuntu w'umugabo uhora avugana n'abagore gusa ngo we buriya biba bigaragaza profile ye icyari cyo status ye. We abagabo bari bagenzi batinya kuza ku ingegiga debate nk'izi, none akagira agakundi k'ubugore buraho sinzi iyo buva, akabwiyegereza maze bakamurira ngo ubwo hango ngo ni umusirikare, ngo uriya ni igitangaza umusirikare. Umusirikare uvuga umusirikare udemorayizinga abasirikare bagenzi be meze we kuri we. Yes. Kuri we kuri we na musirikare wapfuye wishwe n'intambara, we yishwe kandi noneho mu gitondo ibyo avuze bikamwe nicyo burya njyangiraho mubyara wanjye ni umuntu ubeshya cyane. Noneho uwo arabeshya ariko guseka iyo igeze kumbwira tuba nuba wenda kumenya ngo umuntu arabeshya nakuganirira ikiganiro after few days uzongera ukimubaza ati ntabwo yakigaruka mukuru yakivuze. Noneho uyu munsi akavuga ibi ejo akavuga biriya, ba bantu ye yagize ubusa mu gitondo akaza kandi noneho abahereza credit zabo, ariko igihe cyose njyenyine nyagiye kureba ndeba ngo inyuma hose yaje n'abagabo bagenzi be yigeze agirana nabo inzira. Niyo mpamvu mwita umwana wawe umugore mubabarire, noneho kuko yarizwe n'abagore igihe cyose ahora mu bagore, noneho umwana wezwe n'umugore nta avugira iryo aba yaramugaburiye akamwijusa njyango kugira iminwa minini no kugira umutwe munini buriya siko kugira ubwenge cyangwa kuvuga ibya sense. Umuntu akavuga gusa maze ukarari kuri kamera atuka abagenzi be, none ukanashaka uwo ari we kuko gusa uza ugira abantu bagutega YouTube ukavuga nonsense, ibintu nonsense, ukareba umuntu afite ibinwa ari aho umutwe urangana na niki nta bwenge burimo, uri mu myaka 60 cyangwa 50 acyavuga mama uboshye umwana watutse mama boy, nguna we akaza akagimurayizinga abasirikare amagenoza amakanoza bakoze ibintu n'ukuri isaha ibintu byabo bakozwe n'icyo gihugu cyabishe nangwa kibashaka ari umusinge wabo.
ukavunga abana abantu uzakumenyera ukirwa uvuga ubusa noneho je ikimbabaza niko mu mwihorera noneho akabivuga bigakura bigakura bigakugasanga ariko abana bato batazi noneho koko bamwita ngo ni umusirikare batazi kategoriye uri umusirikare rwego ki wari ufite capacity ki kumenya information y'inambara si ibintu byo kuvuga ngo ni hearsay n'ukuntu n'undi wese bamuganirira ibyabaye ku ntambara aganirirwa yumva hiyandehera ngo upfe kuza noneho ubivuge nk'ukuri cyangwa kuko ufite umuntu wanze akaba yafite urwego runaka yayoboye ukavuga uti ngomba gukoresha iyi chance mwangize umusosoyate kandi bagomba kubyumva bitewe n'aho yarari aho yarari kayo yeka mbabwize ejo narababwiye ngo reka mvuge Kayumba kiriho Kayumba yayoboye intelligence Kayumba yayoboye abasirikare abo bantu yayoboraga bari abantu bafite ibirwaniso kandi barwana n'abagenzi babo bita kandi intelligence aho iva ikagera akazi kayo n'ijisho ry'igihugu bagira dark operations nk'uko ureba ejo bundi ye Hezbollah yatagetingaga Mossad headquarters yenda ngo isenye headquarters za Mossad kuko izi ngo information ituma Israel iba hitinga kuko iba hitinga irava muri Mossad nabwiye ngo KBG ya Russian cooperation is within or outside CIA ni ubwo ndavuga ibihugu binini MI6 UK bakora dark operations rero umuntu w'umusiviri akumva ngo umuntu intelligence it's their duty yiba kubonye hari icyo bita prevention arrest cyangwa se prevention clearance eza bakakubona ngo uri threat ukitwakira kare cyangwa bakakwarestinga utarakora ikibi rero iyo badafite umwanya wo kwarestinga they kill you there's no project about that urabyo ariko abantu nkaba by the way these idiots you should clear them the way you did it in the past ntabwo abantu nkaba bakwikwa bari musate ngo mubatega amatwi no ni ibintu bibi ubuse ngo muri ubu opposition nzizabagezaho mfite abantu nkabariya umuntu uzaka agasenye ibintu by'abandi bubaka akajya musafata akabicusa mugatekeka mugomba kumugaragaza ukwayi icyari cyo abantu bakamumenya urakoze nibyo anko africano ikibazo gihari nuko bari not close to our reach aya manuza ma space yandi amugani wawe ya ma YouTube kugira aba keretse I don't know ntabwo twaya controlling ntabwo yoroshye ahubwo wanyukije akantu kamwe kera tukiri iwace filibanda hari umugabo bamwitaga agahana hariya yakunda kunywa yamara gusinda abantu bose bari bamuzi bose bakamenya ko bagiye kumva amakuru kandi yarababeshaga ntawe yaraza amakuru n'iki ariko bamwitaga agahana hari akagira ibintu niba yarabivanaga mu mutwe we byose niba yarabitoraguraga mbere y'uko asinda none akicara hagati y'abandi bagabo bose bakamuzengurukaho uruziga yatumaga inzoga iryohangira ngo so akababwira amakuru ibyabereye muri Russia ibyabereye muri Amerika ibyabereye hehe byo mu gisirikare ibyo muri State House ibyahe kandi na nubwo ikirenge cye kirenga metero imwe so arimo kuvuga nimo guseka nibuka uwo mugabo noneho nkamugereranya n'uyu nguyu it's funny ariko we bari mu ntonga mukamanje wakoze cyane host twakwimye ijambo sore kandi wowe wadohostize tubanye tuguha umwanya nawe ufata akanya noneho gire icyo tugezaho wenda tugana no ku musozo host host sinzi niba uri hafi epimaki
epimaje ndabona tari hafi reka dusubire kwa Ruganzu niba hari icyo washaka kongeraho aho tumaze kumva za Africano then tugane kumusozo urakoze cyane nta byinshi nongeraho byose HF arabivuze HF ndakura mu kintu ntabwo tukumva ntabwo unyumva yamumva maze yewe nanjye ndagusubije Ruganzu ntabwo twaherukanaga ubwo ni utanyumva ariko ntacyo ntabwo uri host HF na icyo nakongeraho ndagushimiye cyane utubwiye ibintu byinshi hari inama nyinshi tugira y'abantu nk'abariya bimbura mu maro bazangaha ku gusebya abantu niba umuntu yarahunze ubundi niyo mwaba mufitanye ibibazo mukaba mwarahunze umuntu umwe mwakagombye kubamo mwese mutahiriza umugozi umwe kugira ese abanyarwanda bo bari barahunze muri bya bihe bya mbere iyo badashyira hamwe bakaba barwana nk'aba ngaba bajya kuvuga Kayumba by the way Kayumba ni nawe mutwe w'abantu bariho muri iki gihe kuva Kayumba yahunga muri 2010 niho ubona ko abanyarwanda babonye ko hari ko ikintu cy'icyizere ko abantu batazahera hanze na Kagame na ubwe ntasinzira kubera Kayumba niba Kayumba nta cyamaze kubera iki baburi bitotsi kubera we icyo ni kintu yo hawuze uvuga ngo umwambari w'umwana ngo agenda nka shebuja uriya ameze nka shebuja na ziranjajwa z'abagore babavuga hari utuntu bacuruza abantu bajya gucuruza amagambo aho ngaho niba ari kuri za YouTube niba ari iki kugira ngo bagende bavuga ariko nta muntu muri RPF n'izi saha ntabwo mvugira Kayumba kubera ko ari impunzi nkanjye ndavugira Kayumba kuko muzi mu ishyamba Kayumba ko imirimo yakoraga capacity y'imirimo wakoze nta wundi muntu wigeze ageza kuri level ya Kayumba abantu babyumve wumva abihakanya azamakanye Kayumba yari mu high command Kayumba yari akuriye intelligence ya RPF Kayumba yabaga muri politiko n'imishyikirano yose yabagamo mu bihugu byose byabagaho Kayumba yabagahari ariko umuntu udafite icyamaze umuha inshingano zingana gutyo aho ageriye i Kigali yubaka igisirikare barahubukamo ntabwo munyumva yubaka igisirikare turakumva yubaka igisirikare kiprofeshoni agishyira ku murongo Kagame ari mu ntambara zo muri Congo zitagira umumaro zitita ku basirikare abasirikare bagasiga abagore babo mu bigo bicwa n'inzara nta mushahara bagira Kayumba yubaka bank kugira ngo igiguriza abasirikare biteze imbere Kayumba yakoze ibintu bikomeye muri kiriya gisirikare Kagame arabizi yuko atafite capacity ye niyo mpamvu ahora muhiga kuko umuti we igihe cyose Kayumba azaba atarapfa Kagame azi yuko atazaryama ngo asinzire nicyo nicyo kikwereka ko umuntu afite capacity ariko noneho ugasanga umuntu nk'uwo nguwo ibintu tuzahangaha tukavuga tuti ibintu tukwiye kubaka igihugu gutya dukwiye guhuriza hamwe tukagira igihugu kizima umuntu agaza agahubuka hariya ati ibyo bivuga uwica abantu ni ukwiye kubaho umara abantu ni ukwiye kubaho abanyarwanda twararozwe nge mbona abanyarwanda dufite hari umuti dukwiye kubanza kunywa mbere na mbere yo kugira ngo n'igihugu cyubakwe niba Kagame ari perezida nakore nka perezida ntabwo ikibazo dufite ntabwo ikibazo dufite ari uko ari perezida ikibazo dufite ni namabiye namahana akora wirirwa ujya gufotora ibihugu by'abandi ejo cyangwa ejo bundi ariko iyo Kagame bamubona nk'imana ku buryo ejo cyangwa ejo bundi ibihugu biramutse biduhagurukiye bikita abanyarwanda bakabigirira ingaruka Kagame yahaguruka nk'imana akarwanira hose icyarimwe akamaro ibyo bintu abantu nibagira ubwenge abantu nibakanguke ntabwo ndi burenzi ibi ngibi ibyo ari byose cyari kinzanya hangana kugira ngo ngushimire kandi nshimira n'abanyarwanda bagumya kwitanga kugira ngo turebe ko tutazasubira mu mage twavuyemo muri 1994 twavuyemo muri cya kiganiro twahoze tuvuga cy'ejo
ko ibi bintu byose n'izi saha impamvu turi kuri space n'iyatariki rwa rugamba rwatangiye twarutangiye tugaya ko hari ko abantu batakaribishije impunzi mu gihugu kugira ngo zibeho abaje baratwubwiza ntabwo ubu ngubu bo ntibanahizwe noneho twagayaga abatarazicyuye ariko noneho ubu hariho abatazicyura ahubwo bajya kuzihiga kugira ngo bazitinde iyo ziri turimo ibyo bintu muvuga ngo bizicisha imiryango kandi ubwo arimo arakuratira ko Kagame ari umuntu mwiza kandi arakubwira ko kubera kuvugira kuri iyi space uvuga ibintu byubaho igihugu niba ngo akubuze ngo azica abawe ubundi n'umuntu abantu bose ngo bumva bashima bazajya inyuma bagakurikira ubwo urwo Rwanda simbizi hari igenge nibaza nkabwo se wenda hari ubwenge muri station butari ubungubu wenda barimo kubwira abantu ahangaha ariko bajye babuza noneho babwerekane kugira ngo noneho bagaye ubungubu tuvuga noneho batwereke uburi hejuru cyane nk'uko umuntu wica abantu akaba azamara abantu ari umuntu mwiza noneho nibamara kubitwumvisha yuko abantu bakwiye gupfa bakamarana ari byo byiza bari byo tuzayoboka niba ari byo byiza ariko niba ari bibi twese tubyamagane kandi Kagame niba ari umuntu mwiza noneho hagati ahangaha tukaba tumwamagana turi abanyarwanda tumubwira ko atumaze iyo neza yatugiriraga nayeke noneho aduha amahoro abanyarwanda ikintu dukeneye amahoro kubera iki inkotanyi zihunga iyo haba harahunze babandi bishe abantu cyangwa na bene wabo ubwo uko byumva niko mbivuga icyo kintu cyabaye cyumvikana ariko inkotanyi nazo barazisha barazicira mu gihugu izindi zirahunze barazisanga aho zari ziri uwo muntu yaje azanywe n'iki ariko abantu barakoma amashyi abantu babaye inkoma amashyi niyo mpamvu babwira nti umuntu ukuri impamvu buri munsi ngunda kuvuga ngo imbwa impamvu yitwa imbwa nuko yavuye mu ishyamba kuza gufasha abantu guhiga inyamaswa zine wabo n'umuntu ujya gufasha Kagame rero kujya kwica bagenzi be ntataniye n'imbwa kuko nawe yaretse inshingano z'ubuvandimwe ajya gushaka abavandimwe kugira ngo abagirire nabi abahemukire ubwo ni ububwa ububwa ni imikorere ububwa ntabwo ari uko umuntu abe imbwa nk'inyamaswa yayindi ariko umuntu ukora nk'iby'imbwa nawe ni imbwa George reka ngushimire Rugazi utaragenda hari urubanza badushyizeho ariko ntabwo rukiri yarinze rwo kudasubiza uriya muntu wavuze ko abantu bamwe bamukana ngo aravuga ntitumusubize kandi mze yabidufashe ikosa nabyumvise ariko reka nkubwire ejo buriya sinzi wenda niba mu gace k'iwanyu harabaye imbwa buriya wigeze ubona bitangaje ko imbwa yamukera umuntu wapi wayibuze ate ahubwo ariko si ubonye umuntu amukera imbwa wabigenze ute byaba ari igitangaza ari igikuba cyacitse afurika ntanyihanganire ngewe ntabwo imbwa izamuka ngo nanjye nyimukere reka ndekere aho ngaho mwakoze urakoze cyane urumva ikibazo cy'iyo mbwa imoka iramukera ntabwo imukera mu rugo rumwe iramukera mu mago yose kuko buriya interineti ni ikintu kibi cyane yuzingo iyo mbwa n'imbwa yuzingo n'imbwa imukera mu rugo rumwe amajwi ntarenge kure iyo mbwa ntabwo mwayitaho ariko iyo ubonye imbwa ikomeje kuva mu rugo rwayo aho yamukeraga iwayo ikaza iwawe ikakurira ihene cyangwa ikakwicira inyana y'inka iyo mbwa iba imaze kurenga aha uyikubita ku mutwe imbwa yasaze bayikubita hari akantu afurika abanyarwanda hari ukuntu bavuga ngo imbwa ntimenya aho yafashe inkoko hari igihe ujya kubona imbwa yirukanka ni nk'uko abantu bakaza bakayivumbura ikirukanka ikazunguruka nk'ariya ikaza igahagarara muri ba bantu itazi yuko aribo bari bayirukankanye mu kanya gatoya n'ubu ushobora gusanga next space yaje uvuze ngo wavuga ikindi imbwa zimwe ntabwo zizi zifite ubumenyi bukeya iyo ugiye kureba ukabona ibihugu byose byakoze revolution ku isi
habayeho kandi izo revolutions zari internal revolutions ata ari zekanwereke nk'icyo kureberaho South Africa yibatashobora ko kugira ngo bagire ibyo bibabarira barebe igihugu bagatandika kwa choosing one by one wakoze ibi up to now South Africa ahiba ya yakageze Angola iri ayureba yagize civil wars nyinshi cyane mwenda marayizi izasa bimbi whatever ariko habayeho civil wars nyinshi ariko nabo barenze ibyo umuntu ubuntu byakozwe on personal level bareba igihugu kuko buri muntu wese ugiye gukurikirana amakosa ya buri muntu n'uruhinja mu rwego rwarakoze amakosa noneho ukareba ugaruka kuri Uganda nako aho zima uyu George warabazi barurangaranga rwakasisi abasirikare babanuza na ruguru bamwe babatesha abandi babaranga rwakasisi ndamuzi na nibyo yakoze kandi n'ukuntu Museveni yamubabariye yaratotalicarinze nyina nyimubyara nyina aha exactly ibyo urabizi yaramukoreye ibyamfurambi ko kundeka twagiye kumuhereza cyari impa kugira ngo amurindire hariya ku cyaki iyi ngiyi ejo bundi niye yakata kinyibagiye izina ko rivuye mutwe iri hariya na kaseke cyari impa afiteho section y'abasirikare nabo babaho bihishe kuba kutaregaragara nk'abasirikare uriya sister na kampi agaburira nyina wa Museveni bamuhisha nk'uhisha iki ariko baramukubisa abantu bakasisi baramenya amatwi ainaho yakuje n'umutebuka gupfa yaramugaye amatwi ariko ararindwa avaho igihugu kirafatwa ajya mu rugo kugeza igihe n'undi ya so abantu nka bose yuje kugira ngo uje kwihorera uvuge umusirikare uyu yararaha uyu yakoze operation iniyi ibyo nako ibyo ni ibintu by'icyana gito n'ubumenyi bukeya no kutamenya politiki international level nangwa kureba umutima w'igihugu ukwikuramo nka kuyumvira umuntu kuvuga runaka mbese we ubwo wacuzinga bagenzi uwe buriya we ko yari umusirikare witwa ngo umusirikare areba iryo shano gitanga orders ngo ba commanders bitwe nk'umuntu wakundaga igihugu w'umusirikare kuki atitangiye igihugu akarasa Kagame noneho nawe bakamwica ariko akamenya ukwisaha aba intwari nobo marara ariko ntabwo aba ari intwari mu magambo y'ugutuka bagenzi be muri nonsense aba yarasa Kagame imyaka amaze inyuma Kagame yica abo bakomandazi baba asigirira Kayumba nago yayoboye igisirikare yari afite umuyobozi we niba nabo basirikare bariswe kuko Kayumba nago yarushaga Kagame ukuboko gukomeye nk'uko n'ubu Kagame yamutorongeza akamutorora mu gihugu kuko yaza kuba yaramushaga imbaraga ngo Kayumba yicaga abo bantu atafite orders izo orders Kagame atawatanze orders n'ubu Kayumba bari mu gihugu wenda yarasohoye ariwo wasohoye Kagame aho Kagame niwo wicaga abo bantu niba bariswe ariko yaramuri inyuma kuki se atamurashe ngo akureho uburoro noneho akize abanyarwanda ari intwari yitangira igihugu nimbwa gusa nimbwa kabisa urakoze cyane Uncle African urakoze cyane kandi amasomo menshi nk'ayanga tuba tuyakeneye ikibazo urareka tukajya mu birarane byinuza bya indiscipline ariko ugiyuza more often wadusanga tukiri hafi tutararenga umurongo ngo tube turi mu birarane byinshi so rahanga kurinde bambe uzajyuza ariko akazi se kagukundira anyway ariko nabwo turabishima ko uba wabonye akanya ukaza ukatuganiriza kandi ukadisciplinamo gato rero nagira ngo ubwese ubundi ubwo buzi ko ubungubu ndiyo mvura amategeko angenga we owe you a lot sir but
my commander, he always calls me a madman. One day. One day. Eri tumwina tarapa nda ko akona yajaga ko ibintu n'ase nawe umuntu uri abari bavaga pane cyane kandi kandi natangiye nagiye mu bukwe bwe by the way sorry monoza iria iria is it wefere eh eh iyo mu rugo wagiye yo kabisa ashingira ugaye nkoma eh from eh umukuru eh Kigali all the way Bandi karaka konga chikara kavuke mu ntambara na nyina bako yaguye mu ntambara so noneho aragenda akora lisiti ayizanira mukama we ngo atoranyemo ngugura yayatse ku bantu bazajya mu parliament nago yabimbwiye niyige zambaza ko asize kuri lisiti ayigeje imbere yamuze amuze wari koko ko eri How can you put this madman on this list? You know what he does behind the camera. Now you want to put him on the camera. No. Eri Tungine. As a I don't know. Oya, twebwe muri nuza ugiye uzakirikare ukatukama ndingamo ubunoneho na nubwo ari ntuza ngo twaba tukuri hafi ngo tuvuruge neza cyane mu byondo ariko ibyo kuri nuza social media yo kutuvuruga rwose turatega amatwi punching nurangiza Okay, that GM cigar and Congo. When I use a machine, now in Chirach, you know, Patrick, for your imagine. Have you got Navan, Nuvim Gavada, but the Stena, not profile? Ah, Lega, not numvise uwo munsi nakwandikira ngo umusitinge gusa aho gushyike kuko ari bwo ureba umuntu Patrick uriya ureba yari umuntu inkota nzijya gutaha yari portingaga kuri afande Fred direct afande Fred amaze kwikuraho Kagame yaramwigise yamaze kubiri bya Kagame yuko ari uguteranya aselectinga Patrick kunda kazi cye kara kwandika ibinyamakuru ruro bya semaje cause yandikaga articles nziza cyane ariko afande Fred amukura mu office no atandika kuba akareportinga direct kuri afande Fred information zose kavuga ngo Patrick apfuye nk'imbwa umuntu w'imbwa nkawe uwita Patrick no kuri iyi saha umuryango urahari muri Uganda turawubaha niyo muya na Nyakarundi ndapakinga imodoka yanjye nkamusoma ntago karebe ingegera gusa nibyo that's true danko rero nagira ngo ndabona nta wundi ufite wenda icyo ashaka kongeraho dushimire anko africano waje akaduha ntuza navuga ko ari discipline niko na yise muri byose tuba tumaze igihe tuganira byinshi twari muri raporo twakiyemo yose ngira ngo dushimire Rusagara waje nawe ayi nonosora neza cyane so no kuvuga ngo twashaka tuba dushaka ahangaha
tujye tuvuga kuri izi report amgane africano yatubwiye ko ibyo ari ubwo tumwanya ari ibintu biraho byo kusinziriza abantu gusa ariko nanone uko bigenda bigira bya affecting bene wacu bari mu gihugu nk'ibi bya byo kubuza abantu kujya ku investinga mu Rwanda twavuze ejo bundi iyo ibihugu byinshi bitabonye investors ba investinga muri ibyo bihugu niho hava ibibazo by'ubukene nibyo mubona madovize yabuze mu gihugu none ugasanga igihugu kigiye mu economy ikazahara cyane abantu bakajya mu bukene ibintu byose bikiro bikiyongera ni naho bigenda bigana noneho wongereho kwa bose investinga mu gihugu haba hari nabariya biriya ubona Kagame agenda yamamaza ngo ni visit Rwanda muri tourism ngo ubukerarugendo ntabwo bushobora kubaho uri muri situation nk'ingi Kagame agenda ashyiramo igihugu cyacu ubukerarugendo bubaho igihugu abo ba investor bari free kwinjira bakinvestinga kandi na tourism ikiyongera cyangwa se business zikabuminga so ngo business zigenda zipfa kubera imyitwarire ya Kagame ariko we akumva ko ariko arimo kugira kubaka igihugu none se rusa yo je kuri wowe nk'umuntu wa opposition you should welcome that kuko kuyirwanya umuntu wawe enemy wawe ugerageza kubona kumwekininga mu buryo bwose bushobotse Kagame kubona ba investors bakaza mu gihugu biba bimwongera imbaraga economically iyo afite amafaranga niyo akoresha mu kuza kubahiga mu mahanga niyo akoresha kugura izo mbunda zirasa abanyarwanda n'abandi banyagihugu n'abandi abantu mu region rero nka wa opposition you should welcome that with two arms kuko Kagame mu kuba ari economically strong icyo ibukawe ideologically is backup noneho agira amafaranga nuko nakubwiye amande money and wealth in the hands of a fool is a curse kuko umuntu wa Kagame utarwizoninga udatekereza kuba afite amafaranga amutera ni ibintu bimwe n'ubwo akora bikoreshwa n'ubusazi bw'amafaranga urumva niyo mpamvu we atazi ngo ari umunyarwanda ushonje hasi udafite icyarya n'icyanywa ngenda ngo umbwire mu bintu yakoze collective solution yaba yaratanze ku banyarwanda mu rwego rwa economy cyangwa economic science ashobora kuba yigisha abanyarwanda iyo bakoresha ngo biyubake bubake imiryango bubake n'igihugu huwa zero 0.0 qualitative economy iyi akaba yigisha abanyarwanda 0.0 muri Kagame rwigimo so usanga ngo ku rwego rw'abanyarwanda mu bintu bya daily income economic activities ino bakaba bakora ngo babone amafaranga umbwiye ikintu na kimwe Kagame aza akagibira y'abantu akigisha akagifokasinga day to day mukora iki kizabateza imbere kizabakura mu bukene never kuko nawe n'ubukire afite ntabwo ari ubukire yakoreye nk'uko umuntu ahaguruka agakora yari umukene cyangwa we yari anafite n'ibintu bike ariko agakora yongeraho akoresheje ubwenge afite ubukire buvuye mu kwiba kandi bwe nkawe nanubwo ari ubw'igihugu rero umuntu uwo nguwo nta kuntu watekereza ngo arafata amafaranga akayashyira muri arsenal za PSG ngo we arahamagara ba tourists baze kugira bate noneho kandi akibagirwa guprotectinga tourism apromoting ibyatera abantu kuza ni ibihe nibyo yongera akaba against ukavuga ngo umuntu nk'uwo ngo afite brain ikora
Kagame mumureke yigumire hariya yiriri by'inyanza y'ingurube ya y'inkoko nta kindi turabanyarwanda mumureke ari agibinya agibye by'inyanza y'inkoko y'ingurube ni ibyo byawe yarakize namba bare ndabizi ya ndabizi ubwo mvuze by'inyanza abanyarwanda ko abanyarwanda banwaga amata babatutsi bakaginya amazinga kubera yuko batagifite ibyo barya basigaye barya iby'inyanja basigaye barya ingurube barimo barapromotinga kurya imbwa muri parayamenti kurya imagine kuko niyo matungo bafite abantu baragiraga inka imagine bararya imbwa noneho kuko nta kindi bafite ku neza noneho si urumva umuntu imbwa bagiye kuyigira official ofisho iribwe kuko niyo matungo ahari muri parliament imagine ikintu igitutsi icy'abandi kuva umuntu agutse urakagimbwa none ubu kwa Kagame we nicyo kurya ariko ni ikintu mbese reka reka yaduhaye kandi giterambere anko africano yaduhaye kwihangira imirimo gute se uko niko guhanga imirimo bihangiye imirimo noneho kandi mu buhinzi no guhinga indabo kubera ko zirakenewe hanze urumva ko yaduhaye ibintu byinshi cyane by'iterambere ndakubwiye mumureke Kagame mwaramuhaye bagenzi be barapfuye abandi hari abatorongeze dore iyo muri mu mahanga agahinda mufite kenshi mumureke yirire ikindi mwamuhaye ibitotsi ntabwo mujya mukubita akanyafu ntabwo murushya yashatse mu gitondo arabyuka agatega bomo mu gatare abantu bagapfa bashatse ngo bapfe ubwonko bwabone kuntu abibegekere